kugira ngo mvuguruse nta ubundi koko yake bimeze bite je filime irengeje cy'umweru ntago nayikora the big hit na DAD tutangiye ari kuwa kane ufite imana umwana you need it Sammy the bull? Ni Sammy I dug him up a little. Did you clean him? Mwana mutware gutyo sasa bo dutangiranye. Umwazaniye undi murambo murambaraje. Kumana ngo ufite imana umuzaniye amuzaniye murambo. Dawe uje ndebera. Amuzaniye murambo amuzaniye ngo ni Sammy. Bimeze bite. Sini ntangiriro. Yamuhaye murambo w'umuntu yishe umufuka undara utwara. Wamuhaye yitwa Sammy ngo nagenda uviki. Makawai baga rura musuri dutangiranye mu muzi muri season ibite. Nako ni mfilimi irangira yitwa Shooter. Dore nuwo. Low Diamond Phillips ndamukwerekana we ni icyamamare Vince kwezanye mu mashashi kweri yapfumutse n'umurambo bazanye The Big Hit bimeze bite bazanye umurambo umurambo yarawuzanye Christina Applegate umurambo awushyira hano muri Lavabo awushyiramo hano hari abogera muri bathtub ashyiramo umurambo na amagufwa y'umuntu bacagaguye ubuntu busore nimba arabicanye nimba ari biki binyabisha umuntu Yeah, murambo ushyiramo hana este. Na, yamerite buri. Kumba hari gushyira umurambo haru winjiye. Antonio Sabato Jr. ndamukwereka. Mwibuke muri The Base. The Base so murayibuka ko muri abana b'iyi minsi ara abakera barayize The Base igice cya kabiri. Akurino mukabatari hari umuntu uri kwinjira umukobwa nimba atari umugore kimwe muri ibyo cyo mbona nikarashika. Uyu nguyu ari ku murambo. Rwinji. Hey baby. Biti baby. Hey. Biti. Can I ask you an important question? Ubaze ikibazo cy'ingenzi. Sure. Yego. Where directly the fuck have you been all week? Cyumweru cyose waruri. Been working. Narindi gukora. Looks like your ass is still working. Akabona kayi karacyakora. Favor for Vince cuz he got that thing this weekend. Look Melvin, I know you're doing this shit for free. May I remind you that you have a mortgage to pay and my car note? Did you see all these notices? We can Ndagira ngo mbe magambo. Sasa mugabo arambwiye ati, "Nta kubona ko narindi gukora." Sasa uyu mugabo ari kwereka umugore w'umurambo. Shiri nta kubona ko nari maze cyumweru ndi gukora. Yere ku mugore w'umurambo. Sinzi niba mutayibonye. Ngo urabona Vince ngo yanzani umurambo. Ni gute akuzana umurambo? Hano hari ibintu byinshi ubugomba kwishyura. Now, how are you going to take care of your responsibilities instead of constantly doing favors for your lame ass? Kugira ngo ugikomeze ufashe inshuti zawe ni gutuzamenya inshingano zawe mu rugo ukazishyura. 25 grand. Ibihumbi 20 by'amadolari. Baby? How did that happen? Ni menshi. During the mortgage? Umva uzi ko ari muri deni ry'inzu. Amafaranga bagomba kwishyura kumwe banki baragwaye ideni. The note on my jag. Nangira abizara amafaranga ubugomba kuma nyine yo kwiyitaho. Nta karashika nzayabtu. Shere ugomba kuzana 25 by'amadolari umukobwa abonye umurambo. Kandagira muri ya magufwa. Sike. Mu murambo. Kinda cute. Who is that? Uyu ni ndapfuye. Oh, that's Sam and knife. That's when I can see. Ni Sam the knife niwe wapfuye. That shit turns me off. Ibintu bintu bituma biranzimisha biranzimisha bino bintu bintana inzof. Nimba yari ari kwa kasinzi. Yesa chongo biramuzimisha. To fiance. Hi. Hey one. Wa murambo nkuye mu kazi utumye umuntu. Bidatinze sore yaje akuriro. Garuka mu myitozo amaze guhisha umurambo. Arabangutse cyane Makawai bag. Zakura atangira kuzicanga ibya canga. Yo. Yiswe Mel. Turuli. Yagarutse yitwa Mel. Sore ari mu myitozo ni mu gitondo cyo tubonye cyere ku mukunzi w'umurambo umukunzi we ntagira ikibazo nawe ungabane urubona ko narindi gukora nubona ko turi mu kazi nyagasani sore yaje kuri no tangira kwitoza myitozo gitondo arabanza hano ibyo akora arabiza arabangutse urubona nimba akazi akora harimo kuba yazana umurambo akabwira umukobwa ngo yari yagiye mu kazi ubugomba kuba waritoje ufite umwitozo kuko ye Johnny Wu yamenye amafaranga we na Terence Changa na John Eckert Wesley Snipes ari muri ba producer muramuzi Wesley Snipes murabibonye ko ari muri ba producer Ben Ramsey niwe wakanditse arangiza umwitozo hano Hey yo, you trying to clown me? I'm serious, dog. I've seen the light. Check out the six pack. Hey man, it's only six pack, man. When Antonio Sabato, that's what I'm saying. 6 days a week.
Eman ikimba maze iminsi myinshi ndi muri tease man inkuri baba. Ni ibigo rya bitatu. Benyera bakorana n'uyu musore. Bari hakuno bari koga ariko niba dutera umwako. I never needed to. I've been fucking since I was 10. Man umasimi iyo minsi yose tubana n'umugore wawe umva ntago ari ngombwa mbona n'umugore wanje. Kuko njye natangiye gukora akazi mfite imyaka 10 ntago ari ngombwa rero mbona n'umugore wanje uyu munsi. Norugera urari hano. Namye nkora akazi guhera ku myaka 10. Narumiwe gusa akazi kose. Discover ring in his rag. Is that true? No doubt. It's low maintenance ass. Bano bari hakuno ni bane. Bidatinze abasore bamaze koga ibyo boga barambara bavayo tugaruke yakorino maja kudumenya ari abafundi we nimba taraba yedi bari hakorino baragenda baganira man nje noneho nahise muzana mu rugo iwanjye mwana bari kugenda baganira n'insoresore ni bane ni abasore bane bakora akazi kamwe baje kudumenya ari abafundi bazakorino bamwe bakora maintenance ibintu byapfuye byangiritse bazakorino izi ntangiriro zako Mediterranean. Man, abomwe Caribbean, Mediterranean. Kumva mwana. Very well. But chow. Hey yo, Vess, you know, you really need to get on that weekend job when we crunching gum, you know? We could use. Kumva mwana Finch, urabizi ko nawe weekend ubugomba kuruka, man. Weekend bagomba kuruka buri mwaka bari kumwe na Sheriwe. All right, gentlemen. Basore. Synchronize. Mushiri sazanyu kuki? Nimba bagiye mu kisazi bazigomba kuba kuziri kugihe. Iminota bemeranije kugira ngo taza kugira uyirenza. Baza kuno bakura yimbunda. Niba basore dutangiranye. Nyagase none bafite ifoto y'umugabo. Menyerewe bagiye kurangiza baza nk'abafundi cyangwa bayede ariko bafite izindi nshingano kure y'imbunda katururi bimeze biti ni bane baje akuru bari ku isaha samukano man ifata chance mwana agenda uzimya umuriro amuha chance n'abasore bane ni n'abarara uriya caho uzakurira mubona ariko Nyibuke muri Jason ziririko ejo nzayibaha nayo ariko imaze iminsi ndayifite hano ejo ndumva cakuyiba iyo ari kumwe na Jada Pinkett madame Will Smith ejo ndayibaha n'uyu mwirabura amazina y'ubwo mba nanze kwibabwira mbishaka ariko mba muzi zano nyine mba nyazo ese mwishyuye mwayishyuye Erega nani isoni hari uwari ukopfoye inyuma ngo yatubwire wishyura ndi tugaruke hano kandi ubwo ni savimba ubu bivuze nawe akurino as agreed nuko twabivuga hands under 20 midwestern no tattoo nta tatuwaje afite abana bari mu myaka ya za 20 boss nkuko abadutumye turabakuzaniye bose bamuzaniye utwuki akurino uwo batatse ni umuherwe afite abasirikare bamurinze A1 bana baje ni bane mwiyaciye hirya ngo agiye gukupa amashanyarazi bano baza ku muryango dukora umuti kaskos hey nuko dutangiye njye narakubwiye ngo uzanira filime zisi katurure ko yakura yakupa amashanyarazi kugira biranga 5 4 4 3 2 2 bari kubara ngo bari amashanyarazi navo amashanyarazi yanga kuva mugenzi wabo byamucanze ukuntu akupa amashanyarazi ikigo ryiko kidakupa amashanyarazi kumbe cyazanye pense noya cyazanye pense noya nyagasani wapi twongere tubari saa zabo ziri kugiye kimwe 5 4 4 3 shyira bara amashanyarazi avombere yuko bagira kuri rimwe bose aritegura bose babimuha akanya ko kwitegura bimeze bite katururi jojojojo twagiye uyu baramushora abanza y'indani sasu faya pano wa mbere cyabo gufirindi katurure nuko tugatangiye sorry bigenze bite DJ unkuye mu mavuta generator yari itinze kwiyatsa ubundi hano umuriro ubuze ntumenye ko buze generator ita yaka mana bimeze biti dusubire inyuma gatonya nk'amasegonda atanu sinayasubira inyuma ngo nyerenze ega ndi professional mu byo nkora keretse mwaranyibagiwe ninjye kimomo katurori bano baritegura twagiye sora banze y'indani bamwise men faya wa mbere cyabo gufi undi night vision zimufasha kureba ninjoro night vision goggles niko bazita katurori naba zishyiraho
Sasu, Sasu arasa ibyo atabona, arasa ibyo atabona, Sasu. Hey, bararasana kandi barasa bagenzi babo. Sora kingurano. Bitu tubamena amaso. Hey, tubamena amaso. Kuri urumuri ruba rwinshi. Ntabwo ubukireba. Wambaye night vision bagashyiraho amatara, amaso yawe arameneka ntabwo wabasha kureba. Winjira yambaye filme. Wambaye night vision yabamenye amaso. Bakuzana umucyo mwinshi. Wambaye night vision bakazana bagacana ibintu bizima umucyo mwinshi umwana. Arabikaraga. Arikaraga. Hey, hey. Nuko tugatangiye Makwai bug Masi na nyakuri Gawa beti simamu mazi Simbano Yo, it's getting taken here fellas, I need backup Mani nyene backup, nyene ufasha mganyu mginjira mga wajinga Bira shesha hiri Turi kugufasha, turi kurasa kumbi bigori jibja amushese Jisi gari inyuma kumge mukazi bagenzi we bakuvunisha Tukinywere mu mana araba yifashuri aturamuze. Ahubwo tumwe mu rugero. Ibigoryi biramwize ntagaruka ngo biramwanze birifuza kwapfuya. Ahubwo ni kwakundi nyina usanga umuntu avunisha undi anabikore wenyine wanandashe. Ndabizi kari mu bifasha ubanza twinywere mu musaza tumwe nkongereremo se nkongereremo ka kanyanga. Bikwinywera. Yabihamagara bikarasa ku rande wumvishe ko natwe turi mu kazi. Kumba kaza karibo wenyine. Byamuvunishije. Nangiriga baramvunisha. Simujya mubibona. Aturore. Kure hakuri no nakamin done hey nakamin done bose baramucikisha abakubita za tia gaz kubita ibyotsi birabyotsi birakurya n'ubureba urasa uraho gusa wasamye sara kura hirito arabareba neza abarasa mugenda ba mbere garuka kurindi rido barebe neza imyotsi n'ari kubona abona undara mumena cyo kurara bizi nabicanye babanye mwuga ufiye mwano Sasu bamushyizemo bamushyizemo vayo nwari witsimbyano Sasu kumbe ninde ni ka DJ Fabu Fabrice w'imahoko mushubataye baramurashe yeah. Sora vayo yitonze It's okay bakobwa mumeze neza I'm really sorry about the mess mumbabarire cyane kubibaye Nurese shamba ko nuvuga mumbabarire cyane kubibaye Hano barinjira Ewana turase aduye Bizo birasimirambo ni bigoryo Turase aduye turase aduye Abandi bari abandi bari Byamuvunishije niba baza abantu Bandi twishe aduye aduye Ni bigoryo Umwe amazina ya nyakuri ni Sabato Ndiye cyane ibi baby Fine Umeze mute si byuki Make you part of my complete breakfast Yo baby Bazanye ngabashyira icyo kurya mwakuzo breakfast ya nyamu gitondo Fellas we gotta go Quit wasting your time Ngaba jiga mu kwangiza igihe dukora akazi Fine now before he gets my bones Damn lesbian Ngaba ires bien mwe Arabatuka Damn lesbian Chahu Yeah Cisco where the fuck you at I need back Ngaba jiga mwe murere kuko mutaza kunda abantu Mani turi mu kazi turi mu kazi kose biri kumubesha biri kumubesha bari gukora akazi aziko bagenzi be nabo bari kurasa kumbi ibigori byamutereranye katururi sora bazi ziri kubugozi hano fayo zamuka fayo amanuka nanone kuri rasoro irindi arabafite kuri umugozi parika gutyo zasu gasoni irindi kusha sora kino fayo turori parika hey kuna ibazani yeko moncheri zoneri Posi we Posi njia yu na minu bifu ya Don't get suspended from dead Pagasi nubundi baramuras Yari anze kurinda bosi ngarajiye Ndapfuye ndapfuye Posi posi Ndapfuye Ashaje ya anduranya Yarari mutkwa Yarari mutkwa anda 18 Yee Kuzamu karasa nibja tabuna Chila zirbi ni Kusari jama sivire Kanhamu sirika rosivi na tarikubon Kurosi bja tabuna Sansere zamuka Asibija tabona Ibinu na makosa nubura arabubi Wala nasibinu tabona rika ninjiri mure sansere Boss Njira mure lift Kujira biranga Biranga Yee Fire Baramu mena Sasu Amusuri Yagarutse nka Mary Oh shit Bona abandi baje bane abandi
baje basaza mu nabare kandi baje Sora sigisasu hakuri no Sasu kimeze nk'amazi kwa mazi ashiramo ni kamasegonda manuka Sora afata umugozi anacishene sinzi Acho Mugoza muzamura kandi sasa ugiye guturika katurore Faya mu nyubako Aturika manuka nabi manuka nabi mugoza uracika Yeah yamanutse agana muri piscine manuka mu mazi atyo Yeah. It worked. It worked. Gakoza kazi keza amafaranga y'amafaranga yayo. Mayor. Mayor. It looks to me here like you owe me $25,000 in cash advances. Your commission should take care of that. But the good news is. Amafaranga rundi miliyoni 20 ariko fata bonus. Wamuhe bonus yuko ari wishe boss. Oh. Mva. Got the bonus? What? My bonus kuchera muyihaye kubera iki? Yo. This. Vince. A guy was still alive, huh? Twasanze boss akiri muzima ninjye wa murashe birabeshya niki gishaka kumurya. Twaje dusanga sasa warashe boss wanyawe bari kumwa bonus cyangwa se nkagahembaza musiki. Umva ngiye namwiyicinda ndabizi. Now whatever you say. You know, I'm wrong and you're right. I'm just lying. Ari wende reka tuvuge ngiye ndi kweshya uravuga. None se niki cyatuma mbeshya nasanze boss akiri muzima ndamurasa. My bonus. Bonus ninjye buyiha. If you say that you're the one who clipped him. Who might say you didn't? I can't wonder that you never got on a soon in the movie and go am ish and Jendin do Kufka Kutam ish. A journey ticker machismo. Moko become getting a natural mean to you. Nimbus and go am ish, won't this and Jendin do Kufka Kutam ishera. Gurchenin, I can't even go eat quarry query yanji. Yabon yaba yib jarimo. Charge a quiz, Brewa and Mujinga is saying my bonus. Man, no. Mayor. I think I don't appreciate that shit, baby. I'll tell you what. Get him just to show you how much love. I don't know what I'm You know, if anything were to just to turn it on happen to me, you could take my boat. Cyangwa se nyenga giri cyomba urabona bwa bwato bwanjye wabusigarana ndamutse mpfuye mwana ngenda gukunda mwana. Kuri kumubesha ruramuryarya n'urushuti rw'abakora ariko rukunda amafaranga cyane. Buri ariko nuko ubona nabantu cyamuri inshuti ariko arimo agakunda amafaranga akababeshya mukabibona mugaka yora mukayaga. Wa muntu bo wahemuka nyine kubera inoti. Aziko atapfu. Cisco, man, that's just like moonlight, man. You know, Paris will kill us for that shit. Now, you're too honest for your own good, baby. Man, uri nyanga mugayo cyane ko nibifitiye agamaro cyane. Sura ni hakuri no. Bamaze gukora akazi kose bashinzwe yafashe imodoka ritahira. Ni Mavi. Ariko none bari bakamwita ngo ni Mary. Katuri. Mavi. Yaje hakuri. And what's a few broken house again us all. Bibeshe inzu agatafari we ni ya midugudu yose ubona inzu zisa. Yari ibeshye inzu kubera ntaba ari mu rugo abavuye muri stress zo kwica abantu ari ukuntu ibeshye igipangu kumbi we ni hano ya midugudu ibisa yaje kuri no umusore nuko dutangiye ni umwicanyi abari mu gakwato bamara kuvuga ati mbega umwana mwiza uri umwana buri akora hehe kumba umwana ni umwicanyi ariko abagomba kujijisha atuye no mu midugudu y'ibikomerezwa akuri nikora kabatike kuvuga kazi nyina kaza kamanika ibikoresho buri gikoresho kagishyira umwanya wacu ngo kuri umufunda avuye ukazi amenya ashize inyundo umwiko neza kamanika yitonze nawe ukuza ukamenya ushyira amadosiye yawe nawe nyine yavuye mu kazi amanika pistole ari icyuma jambi ya byose hello Melvin Smiley please Melvin Smiley Ari June Mr. Smiley big top video Umva ni njye guhamagaye muri sale night ndari June Wa mujinga wanza niye said the one ye nuyigarura You kill Arana mukupu mujinga araza gakodesha sasa ni bya ni ya gahunda ya videoteke hamugenda ugakodesha nyine filimu kajya kuyirebo kazayigarura ni naha turayifite muri Rock Entertainment sasa kare June bagaye bagatwariye DVD niba nibazigarura Have you seen my King Kong lives tape Wabonye cassette ya King Kong ora kubaye nyirayo bayishaka Ndumushari we Now, do you think my ass is still perfect? Ese akabuno kanje urukiga karacyameze neza. Go ahead, just Mva kuraho umbwire. Please. Gira nimba gatafari kanje gakimeze neza. Eh. Okay. Sige numva gakomeye nk'amabuye y'igorigota nyumvira neza nimba nta kibazo. Like a teenager. Eh, kameze nk'aka umu teenager rwose nta gukecuye humura.
Yego kuma none ndi mu kazi uri mu kazi kombi. Invite mom and dad down for the holiday weekend. Tugiye guhamagara mama na papa baze akunda badusura. I figured that we'd have dinner together. Bazasish. Anyway, I think that this is going to be a great opportunity for Ana amahirwe akomeye cyane. Yo kuba nakwerekana ababyeyi banje mukabonana. That this is going to be the right time to tell them that we're engaged. Ndetse n'icyo gihe cyo kubabwira ko nyine twambikanye impeta. Just been waiting for the right time to tell them. Ntabwo rero ubwiye ko twambikanye impeta, nari ntegereje igihe cyane cyo kubabwira ko twambikanye impeta nyine naye mwambitse fiancée. Ababyeyi b'umukobwa ngo ejo bazaza. No, I wasn't Jewish. Ababyeyi bawe sindi bari bundakarire ko ndi umuyahudi, umukobwa uyu musore ni umuyahudi. Sasa abayahudi buri igihugu cyose babayemo ku isi baba banga. Ariko nubikurikirane neza hari igihe usanga n'amakosa ari ayabo, n'ubwo bavuga ngo turi ubwoko bw'Imana ngo baratwanga bagenga, ahubwo ni uko mwe mutarabana nabo nabo babanye nabo murabazi biyemera kubibanya gupfa. Sasanga hano hose babaye barironda bari hamwe ntago babiteza abandi bantu iki, usanga ibihugu byinshi bagiye babamo hose usanga abantu babanga ba. Sasa uyu musore niwe ufite ubwoba, buriya si wanyu ntibari bunyange ngo ndi umuyahudi. Abayahudi hirya no hino barabanga muri biriya bihugu by'i Burayi, hehe barabanga tu, sosiyete nyinshi bazibayemo barabanga. Yego Food, Melvin. Anyway. Narambo ntaga bakunda kuvugisha kuri. Nukuri. My savings account and I lent it to Dan. Ari akuno ndashaye. Money is you make and with my salary that will be fine until they get back on this. Sasa ingwe yambwiye hari amafaranga nafashe kuri konti ya 1500 mbiguriza papa wanje, nibamera neza bazayadusubiza. Sasa umusore DC baramufatirana. Bibuka yari umukobwa twatangiye wundi bari kumwe w'umwirabura na wa mwaka amafaranga. Kumbe duri wa mukobwa bari kumwe. Umwe wa mwaka 2025 dore nguyu. Yayibizanye mu bapfubuze. Uriya musore Mary bigaragara ko bwa mutuburira dore wa mbere bari kumwe yamwatsa amafaranga ni Joy ahita yazana hakurino natafata amafaranga nayatse sheri wanjye dore umusore hano nawe ari kumwe n'undi bambikanye imiture hano undi wo ku ruhande sheri. Are you away? Shiro meze neza nakanga kwibuke ngo kuri konti yaka kwibuma 500. I'm really starting to dislike you. Marvin, nje nanje no kukwanga, nakwanga. Aramwanga arakanguka kumbe yarotaga. Bigaragara ko uyu musore afite ubwoba ko uyu mukobwa yazamwanga. Ntararyamaga nabirota. Kibazo ki? Ko bwari ibintu bararabisize mu maso bimeze nka meki kororo kugira ngo bereke ko bwaki bihira ibyashize mu maso. Eh, buruzi ibintu yabanyuramo, indimu bakazishyira ku maso, bakararabisize ibintu bimeze nka meki kororo ku maso. Bari bibyibura kisura yabimeze neza baragowe. Yo Cisco, what's up man? Cisco bise bite. Hey, that thing you got going on for tomorrow? Ejo nakazi gari se yego. Kazavugura kumva naye tugaruka kuwa gatanu turi Friday. Hari akazi gahari baramuhamagaye ngo hari akazi kose. Iyo mbwiye ngo akazi kose nawe wabibonye ni akazi kombi nyine. Come on, yo, I ain't like that no more, kid. Yo, you know what? That's my. Man, who's on your kunyi tumgana? Man, you know kunyi rakana. Sasa ni mu. Get it. Haruri hakuni on DJ Kiki. Something. DJ Kiki yari hano. Omuri beta steady. Man, I don't know about no kidnapping shit. We need larger piece. Huh? Word up. All right, here's the deal. Hano kuruka skemese. Japanese industrialist named Jiro Nishi. Nishi Electric. Ati hari umuyapani w'umukire witwa John Nushi. Ati umukire bita Nushi, Nushuriya Nushi ukora ibintu by'amaje, nyine afite kampani z'ibintu by'amashanyarazi za Atari. Nushi niwe tugiye kureba, yego ni umukire. Hey baby, which is motherfucker that used to see boy, I know he's in the pen. Umukire Nushi ni umukire cyane. Hey yo Mel, you know he's starting to sound just like a bitch. How you know he gonna pay? How you know he gonna pay? Come on, I got this shit covered. Man, ukavuga nk'ibitch mwana ngo turabikora gutyo. He got millions in cash just laying around in fucking crib. This motherfucker loaded. Kero tujye gukora tujye gushimuta umukobwa wa mukire, niturangiza tumubwira azana amafaranga. Si ibyo umukire agira amafaranga menshi. Bagiye gushimuta umwana w'umukire noneho ngo witwa Nushi. Tugaruke hano. Ibirara byacu dusize bije kureba umukire witwa Nushi w'Umuyapani ngo ufite amafaranga menshi cyane. Wa mukire nyine ushimuta umwana wo kabwira ati azana amafaranga kayita yazana yirukanka cyane, niwe baje kureba. Muzee Nushi, reka tugutangarize ko amafaranga yose wari ufite yagushiranye. Sasa basore umuntu baje gushimutira umukobwa ngo abahe amafaranga yose ngo yamushiranye, ubu yabaye broke na natana afite hakuri nora bari kumuteza n'ingaru mu nzu ye. You knew the market was bearish. That was a risky move, making that move. Ati muzee, wari uzi ko ibintu bitameze neza, ko ritameze neza, urangije ufata amafaranga uyashora muri iriya filime, none dore bitumye ukena. Ziriya filime zo hanze ziba zihenze mu nceri, ugasanga umuntu ni umukire, wahubuka gatonya filime imukinishije iragukenesha. Ugasanga yashoye muri filime nka miliyoni 200 iri kingahe n'amafaranga menshi. Ubuzima bwanjye bwose nifuzaga kuzakinisha filime, none dore iramwombeje. Sasa umusaza biriya birarabije gushimutira umukobwa ngo abihe amafaranga. Umusaza yakenye na natana afite ngo filime yari yarashoyemo amafaranga. Ya muhombe none n'inzu ye bagiye kuyigurisha. All the spray was a big movie. It was a huge movie. Actually,
was the biggest movie ever made. I guess maybe you shouldn't have directed and starred in it. Sasa ndagira ngo wumve ikibazo kiri kuri iyi filimu uyu musaza yakinije ni nka cya kibazo cy'abakinnyi bina ba filime njya mbona. Ati muze neza nkuko mbikubye nta kintu njya mpindura ku ijambo burya muri filime bavuze tu. Ati muze iriya filime yari ugiye gukinisha ni filime nziza pe ifite n'inkuru nziza ariko ikosa wakoze ni rimwe, ni gute wa directing filime ukanayikinamo, gute directing filime uri bunayikinemo, urumva iyo filime itari buguhombere nkuko mbikubwiye. Sasa reka nsubize inyuma babyumve batazagira ngo wenda ngo mboze ibintu uko bitari, gute na filime ukanayidirectinga iyo filime urumva ubundi yagurisha iti ni yakureho ni umukire ishuye amafaranga muri filime arahomba uretse umva ukuntu ari kumugira inama muze yakinnye burundu ni nk'aba bantu nyine bakora filime nk'izo ngizo bazikinnye bazidirectinze bagize gute bahomba bakavuga ngo buriya ni rock ni za filime za rock zitumye duhomba za filime nzakomeza ngakora nyine mpaka mpaka nyine yari movie nziza igiye gukorwa pe ntabwo wagomba kuyidirectinga ngo unayikinemo nk'uko nyine mbikubwiye murabyumva. Sure, the gold leaf posters for everybody. Dore na poster wakoze iyo filime yawe dore ngiriya muze ari kwireba niwe wari kuri poster iyo filime yitwa Jiro Nishi ni muze muze ibintu byo byose bari kubyimura n'intebe zo mu nzu bagiye kubigurisha filime ya muhombeye muze n'intebe turayitwara ntabwo tuyisiga. Sasa bya bigo by'ibyacu umuntu bije gute muze fata udufaranga twitiki stretch limo mani amafaranga yo kwishyura rimuzinda. No. Dore bikorje biri hakurino. Wabigiye kujya gushimutira umwana w'umukobwa yakenye. Ndenge niwe kubuza umuntu ngo yari umukirejo mu gitondo buri muntu warufite amafaranga ashobora kubyuka na natana sigaranye niki simeze. Bire byo bavuga ngo na amafaranga make atagwira nta namafaranga menshi adashira. Niko yabimeze. I'm just to we do this one. You need it for that sellout bitch again, don't you? Umva ziriya bitches aho ujyuse kontura mani isika kumenyere. Sasa uyu musore afite ikibazo cy'uko ziriya bitches zimutegeka. Afite abakobwa birakundana nabo, umwe aramutende kundi bambikanye fiancé ariko baramutegeka bamwaka amafaranga bikoreramo nta mafaranga bafite abaguza bagenzi be. Mbega bamugize nka Nshuti Joseph. Nshuti Joseph nawe ameze nimba baramuhaye isombe yitwa igicucu ubwo n'ubwoko bw'inzaratsi baguha mu isombe. Nimba nyine amafaranga afite karashika nizo ziza zikadutwara. Both them bitches. If they really do that much shit, I say them both their asses. What the hell is that limo? I can't. Man, iriya limousine izanye karakantu ubundi iri hehe? What you mean you can't? I can't, Cisco. I just can't, okay? How the fuck come you can't dump these two whack ass, money grubbing, no respect giving? Gutu dukobwa tutakuba, tuzi tukagutwara amafaranga utabasha kudukaruma ngo dushyire ku murongo. Bagenzi babo bamuserereza bamubwira uko nyine nka kumwe nanjye mbabwira uwo muntu nari mbabwiye ubura aho yasamye. Idea of those two women not liking me is more than I can stand. I can't stand the idea of anybody not liking me, okay? Umva njye none reka nkubwize ukuri, njye kumva ko abantu banyanze ni ikintu ntajya mbasha kwihanganira. Sasa uyu musore afite ikibazo, impamvu ituma bari abakobwa bari ka bakamurira amafaranga bakaza bakayatwara bakagira gute ngo ntabwo yakwihanganira kubona yumva ko abantu bamwanze, tunga ibyo bintu biramubabaza. Sasa iyo utabasha kwakira ikintu ko abantu bakwanga ibyo bintu bituma ukora nabi ukora amafuti ubuhuru kuro ngo ugira ubashimishe gusa. Sasa ibyo bintu bishobora kuguhombya wumva ngo urashaka gushimisha abantu. Reka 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 niyo mpamvu usanga filime nk'iyi nyirimo ndi kwisekera kuko mba nzi ko amafaranga yanyu nyakenyereyo mba nzi ko namwe mutankunze. Reka ndabazi munkunze se telefone yanjye nimwakabaye muri kohereza akantu mumva abanza utekereze ku bantu umaze imyaka itanu warishe. Ese urakekaho baragukunda cyangwa bo mu miryango yabo baragukunda? Rero ugomba kwakira ko nta muntu ahubwo ugukunda ko tukomeza wimvisha ngo ugomba gushimisha abantu ngo abantu bagukunde. Hari imodoka yaje yakurino. Hello? Hello? Sheri? Dore limousine ngira abacaho kandi dore ngiyo. Uyu niwe uri kuyihagarika. None dore limousine iri kuza ari kuri telefone ari kuvugana na Sheri we. Kuki amafaranga ari kunyohereza utayohereje? N'abakobwa bari mwaka amafaranga gusa. Sasa limousine yari banyuze igiye gufata umwana w'umunyeshuri ku ishuri umwe wari bushimute yasubiye inyuma. Ufite imodoka yanjye ufite ikibazo ra? Sasu! Nta mikino iyi ni limousine igiye gufata umwana ku ishuri. Iyi limousine bagomba kuyigendamo bakajya gufata umwana kuri uwo mushimuta wabarangiye ikiraka n'uyu murara doniniga ni ka DJ kiki niko kabarangiye ikiraka bashyira muri limousine inyuma. Sawa, hari ikindi kintu ushaka? Ndaza guhamagara nyuma ari kubeshya bagenzi be kugira ngo bumve ko batari bari kumutuka. Sasa uyu nguyu reba ifoto
This is the girl? Uyu niwe mukobwa? No, it's your man. Oya ni mama wawe. Wa mukingo ntukambaza ubusa. Umukobwa bagiye gushimuta. Kawa mu Japan. Sasa umukobwa bagiye gushimuta ngo bake papa amafaranga. Papa yakinishije filime arahumba. Filime yarahiye, yarayidirectinze, yaranayikina. Ara ibintu byose. Bye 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 bye. Umukobwa ukobwa baje gushimuta dore umunyeshuri bigana bite bite kagahongo ku ishuri baba bishanya. Deserved and hard won reputation. Ya ja kuri no. Come on, stop. Kuri kiro. Uje nagara umushoferi n'umwicanye. Nirushimusa. Good afternoon. Nase winkora. Muraho mabuja. Who are you? Uri nde? He actually No stress sans unwara ari he nta uhari. Is it short? Ibi ni byawe. Yego ni byanjye. Sort of the discipline mbega nk'umuntu uje gushimuta ni byanyu mubyeyi ni byanyu. Yambaye barafinda style. Mabusha mwinjire. Cyano stress uziko cyari gisanzwe kintwara kitafungura ku muryango yikirasamye. Yazaga. Shiramo hano igikapu. Shiramo hano shashiramo niki. Ba. Say. Ibyo ngibyo bihuri bugutwari. About me. Drive the car. That's what you paid to do. Twari imodoka nicyo bakwishyura gutwara n'igikapu cyanyu kibike. Ujugunya hasi. Careful with that case. Mari tondera igikapu cyanyu. He's a fragile Chris. Harimo amabuye y'agaciro ashobora kumeneka. We back drive and cab. Nuyamena cyangwa uzasubire gutwara taxi voiture wa mujinga we. Yes, shira mani igikapu. Wari kumenyera no umunyeshuri ntazi ko ari umwicanyi. Abanyeshuri hakunino. Abanyeshuri b'iyi minsi dutunze nawe ndebere nge ndu umubyeyi buriya ndu umurezi iyo mbona ibintu abana b'iyi minsi bakora nicyo kintu kimbabaza. Yes sir. Wafunga ikirahure yegunya kubaho. Yes sir, yes sir. Umusore n'umwicanyi ariko ari kubwira abana nk'aba ngo yeze yabicuye nta mikino. Nyagasani. Isi irashaje abana biga muri secondaire. Uretse ariko biretse nawe. Mabano utari kerike mabano mabano wamvuyeho mabano erike mfatiranye umunana mabano we mabano mabano erike kwiyamye mava mani mazi igihe kwiyamye erike mabano mabano mfatiranye umunana oya parike imodoka hano cya mabano kiri mu biki kandi nyuma nta mikino sasa ku mutwe wa mabano umusore nta mikino afite n'umwicanyi Yesu Kristo Yesu Kristo sibiki bitch right he's going to take his hand off your mouth ukoga baramushimusa muzanana Gilligan here is going to shoot you yeah I'll tell you that ujara kurasa nuza n'imikino ni DJ Chichi a fucking ug bari yende kurasa ndekurasa mani Chichi kumbe ni idaje narubga zikurasa subira inyuma wa mujinga muko I'm really sorry about your boyfriend back there wihangane bya boyfriend wawe narashari inyuma Mani byo ntacyo bivuze mwana. Nasi musore this after this print afite n'ukuntu. Nothing right? That's right. So what's up with you guys? You're supposed to be the Spice Boys or something? No, nasi mufite icyo kibazo mwakagombye kuba muri nka Spice Boys. Mbega ni itsinda ry'abaririmbyi habaga nabo habaho Spice Girls. Sasa niwe wabwira ati namwagombye kuba muri nka Spice Boys. Professor, put the cuffs on. Kobwe Skipper, Professor, take care of that mess in the back seat. Oh, so you must be the millionaire. Pretty soon. Wagombye kuri miliyoneri vuba bidatinze n'ubundi ndabandi miliyoneri. Baza gukora muramba wa cyaca. Mukosoma ibyanditse hano. Soma. Father. Papa. Soma wa kigurye buritse kiki. Father, I have docked. I am fine. Papa. It says I'm docked. Sasa ndagira kuri kiri filime. Ibigorye umuntu wanditse rino tangazo menya tarize kibura mwaka. Papa, nabaho kugira ngo yandike ngo nashimuswe. Papa gushimuta yibaza ariko papa gushimuta aho kugira ngo yandike ati papa nashimuswe handitse gushimuta abducted wese bakosoma ko washimuswe I've been abducted papa nashimuswe natwawe right now but I may not be for boring if you do not pay the son of 1 million dollars papa nutishyura miliyoni imwe y'amaduruzi duruzi duruzi ubundi byo ntago bibaho papa nutishyura miliyoni imwe y'amaduruzi boring The son of 1 million dollars. What That's the? That's what it says. Ni kuhanditse. And the sum of 1 million dollars. You know. Hanze dollars na gari durus. Read this. That's what Just I'm doing. Just jende kufugi bjanditse. Omge ngo tsume bjanditse. No no. Vijera jesu shire mo nyura bugenju fugeni bjo tutanditse. That's really fragile. Man, ara imonga bjo no bjo re shire katubiri indi. Musa lafte discipline. Fatumuramba undi.
wacyacana barashe cyamabano banagamo hano. For long, if you do not pay the sum of $1 million, you will never see me alive again. These men mean businesses. Ati papa, uramutse rwose utatanze amafaranga ngo bano bagabo bandikure miliyoni imwe y'amadolari. Sasa umukobwa atangiye gushira mu nyirabwengezi. Bano bagabo menye ko barakaye kandi bakomeje bari muri businesses. Ijambo ritabaho. Bari muri businesses ibaza ariko icyo cyongereza. Who wrote this? Asa ibi bintu ni ndo byanditse. Ngo bano bagabo bo bari mu kazi kose bari muri businesses. Niyo barimo. Iryo jambo ndi ntago ribaho. Crunch! What? Chigwajwe chichi dijo chichi niyo wabjanditsi. Na wundi wabo wabjanditsi. I think he's pissed about the note. Man, menye bakurakarira we wabjanditsi. Businesses, that's what it says you told me. Umva njye wambwiye ngo tsome ibyanditse nimba tsomye businesses niko mwanditse. Business bayishyize mu bwinshi. Read the note. You never said to improv it. Oh, improv. What are you, Meryl fucking Streep? Okay, improv the note. These sexually frustrated degenerate. Bano bajinga rero bameze nkaho bafite kushaka kumfata ku ngufu. Don't kurje wifuka ibyo bintu vuga ibyo tukubwiye. Give me a fucking pen. Zana urwandiko nkandikira ibyo kavuga kano kana. Zana pick uyabyiyandikira kino cyari cyanditse cya DJ kiki ntabwo kizi kwandika. Menye cyaragarukiye nko mu wa kabiri primaire. Cyamukibura mwaka. Soma hano. Read. Soma. Read. Dad been kidnapped, send 1 million or I'm dead. Papa nashimuswe uhereza miliyoni y'amadolari cyangwa mpfi. Simple. Ntabyo kwandika ibintu byinshi. Perfect. Byiza cyane. Bagashyira mu modoka kagorye. Na kenyeshuri papa wako ni umukire. Tell my player, here go the scenario. So Chantel is cool, you take home girl here, you know, and put her storage in your place. Umvurabizi wa mukobwa wundi ujye utendeka witwa Chantel, wibuke ko atari mu rugo, uyu mukobwa twashimuse ugiye kugenda umubiki wawe. Sasa uyu musore diskubera muri iyi kuru y'ababara ari we witonda, ni Mel. Baramufatirana. Umukobwa bashimuse bese w'umuhanga bari umujyana mu rugo. Uyu mukobwa twashimuse mujyane iwawe muri rwa rugo rwa mukobwa mukunda nuhehete witwa Chantel, uhamubike kuko Chantel ntawe uhari. Iri ari muzine se tuyikorera iki? Sawa reka twe tugende tuyitware. Limubwo ni limousine nyine. Shut up. Look, don't fuck this up. I gotta get home and jerk off, alright? So, can you, drive? Yes, I can fucking drive. Baza kuri limousine bayitware, babaze gushimuta. Reka turore, tugaruke muri ya midugudu. Aruwaje hano. Hi, honey. Bite, honey, honey. Kumbe wa mukobwa yibuke yatumiye ababyeyi be, ni kaga karashika. Hi, Dad. How are you? Bite, papa. So how was your train ride down? The train ride was fine. It's the cab ride over I could have lived without. Baja kuri no murugo. Turkish idiot who barely spoke one word of English. He drops us off at that schmuck next door's house. Mujinga watuzanye nta cyongereza ziyabanje kutujyana ahantu tutaza duparika ku miryango itari yaha. Oh. Nanywe inzoga uya. Uze ntabwo yemerewe kunywa inzoga. Ah, yeah. Now I'm not criticizing your words. Mama sindi kukuvuga nabi wenda. Hey? Ariko. It's just that Mama urabona? Maybe you should Mama dress your age. Siwa mbara bijanye n'imyaka yawe. I mean, look at this over there. You got him dressed like a villain. Ireba nga bapanje bayambaye nk'iki nka kitabande cyo muri filime. Nawe jambara bijanye n'imyaka yawe. Dress exactly the way we feel. Come on, look at you. Mwana wa njye nambara bijanye n'ukuntu niyumva musasa hari igihe umubyeyi ashobora kwambara agatera umwana w'isoni. Ibaza umwana w'umukobwa nk'uyu nguyu ari kubwira mama, mama wagiye wambara imyenda ingona nawe. Ba babyeyi usanga ni umuntu w'umubyeyi afite abana bakuru, yambaye mini, yambaye ibintu by'amafuti biraho, ngubwo ni umusirimu cyane. Hari igihe umwana nawe bimutera isoni, umukobwa nawe ari kubwira mama wagiye wambara imyenda ijyanye n'imyaka yawe kweri. Uzikura umubyeyi ugatera umwana wawe isoni rwe wakabwiye umwana ati mwana wagiye wambara wikwiza. Babyeyi ni mwe narindi kubwira, kuko impamvu mba mbibabwira ni uko nanjye ndi umubyeyi nkamwe. Are you okay? Meze neza, kaga kubwira shimuse yakazanye hano. Yego. Yaje kereka ya filime ya King Kong yatiye muri sanira ita taratirura. Imwe rwa mamagara ngatirure. Sasa dore nyiri nzaraje. Hey Melvin. And do you know what I found? Melvin Rabizi. Or should I say do you know what I didn't find? Chantal, I wasn't able to. Melvin, Chantel. I'm really starting to dislike you. Melvin, nje nanjye no kukwanga kandi amafaranga ntabwo nayabonye. Uretse amafaranga wanyemereye ari he? Sasa afite udukobwa tw'uturya abarezi bitewe n'ukuntu disa baciye bugufi turamufatirana. Ngakura mbega kwa nshuti Joseph. Bamushimuse bamufunze n'umunwa. Tugaruke ya kurino. Bimeze bite bashimuse umuntu barashaka inoti.
ka DJ kaje kwestara ibyuma hakuno ngende istara mfite studio ya danje karistara kumbe studio na mafuti aristara. My phone is plugged into here. Now this motherfucking trace buster is gonna keep that motherfucker from urabona ino trace buster iyo tuyicometse tugahamagara abari abandi trace buster yabo iti yabituritsi ya iyacu turitsi yabo sa trace buster urabona imuntu muri kuvugana kuri telefone agashaka kuba ya kura nyine amenye ahantu herereye ya tracking amenye urahagana hehe ira trace buster icyo cyuma kiba kigiye gukurura iyi ngiyi tigitwika nyine itigituritsa igomba guturitsa iyacu kugira ngo badukurure iyacu ufite imbaraga zo kongera igaturitsa iyo yabo ufite trace buster igaturitsa iyo trace buster mada ntuza kuri kiri kuvuga cya DJ iki kikongera ijambo mada fa right chimikano motherfucker yo abo yo no chumitsa indi mada ntago narenga ngerega ndi yubashya ndi VIP siko mpumura ako nino non c'è kumba umukobwa bashimuse papa w'umukobwa agiye kwiyahura agiye kwiyahura yakenye atari yahura telefone irasona wa musaza bita Nishi filime yamuhombeje arashaka kwiyahura filime yarayikinnye yarana ya acting hallo hallo Nishi Nishi you don't know me but I you may want to hear ariko urashaka kumva ibi it says businesses that's papa icyo bari kuvuga ni businesses ni businesses amafuti abumvisha rekodi tari wiki subiza inyuma these sexually frustrated bano bajinga ubusambanye barashaka kufata ku ngufu you know buretse muzereka twumvisha ibintu byanyabyo buretse asubiza inyuma rekodi buretse wumve tooth polish hemorrhoid cream ano buruso bw'amenyo mwa bigorye imwe muri kunesha umwanya sasa bamuhamagaye batarashyiraho yamajwe umukobwa yavuze inyuma yarajijisha that motherfucker had another hops mani yimada ntuzira ngo ubye mani niga uzaje kwiyahura yakinye agiye kwiyahura abayapani nibo bantu ba mbere badatinya kwiyahura nicyo kintu badatinya tariyahura telefone irasona muzeni papa w'akagakobwa ibaze yiyahuye bashimusa umukobwa ninde wabaha amafaranga n'ubundi n'ubu ntayo afite yakinye niyo mpamvu ushaka no kwiyahura uzavayo alo subiza inyuma dad been kidnapped send 1 million worm papa nashimuse kohereza miliyoni imwe y'idolari cyangwa banyice uyu ni nde icyo turi cyo ntabwo kikureba dufite umukobwa wawe umukobwa muri kano kanya ameze neza ariko ntitubona amafaranga ntabwo ari buze kuba kimeze neza nakenye nta n'atanu mfite wumva tugiye gukohereza umukobwa wari uduceke ashyiraho black buster kugira ngo akurure bariya abantu bamuhamagaye barahagana ye n'amasura yabo azi ndabyumva ejo saa yine nzaguhamagara z'amanywa nta bapolisi uzazana mpite nkubwiranuza n'amafaranga baramukupa kuno bakora akazi akazi kose tugiye kuba abakire tugiye guhanga usimpamagare polisi gute nahamagara se ubundi polisi abantu urarenze mani bedi bedi yo mwana kuri abakora akazi kose miliyoni turayikinyiriro abagihinga ndabakuriye biranga bafite trace buster iyo baza kuba badafite iriya trace buster uyu musaza bamenye aho bari sasa tugaruke kuri uyu ni bosi wa ba basore bawundi twabonye ubahemba wa musore uyu ni bosi w'abasore babicanye halo halo umeze ute nshuti ya kera umeze neza ejo saa yine bazaguhamagara sasa ndagira ngo ukurikire filime ba basore babicanye uko ari bane bagiye gushimuta umuntu bose atabatumye ngo bamushimute ubundi ni umubosi usanzwe ubatuma kwica none uyu mubosi umuhamagaye mu mafoto afite imbere ye harimo ari kumwe na wa musaza Nishi bashimuta uyu mukobwa ndetse na wa mukobwa bashimusa arimo sasa bashobora kuba bashimusa umwana w'inshuti y'uyu mugabo we tuza ntugire ikibazo ari kuvuga ikiyapani ibyo nyendaro iyo nyana y'imbwa yashimusa umwana agomba gupfa dore bano icyo batazi bashimusa umwana wa Nishi kandi Nishi ni inshuti ya bosi wabo bose ubahemba wabinjije mu bwicanyi ejo tuzaha ikigero miliyoni dolari yo telefone zana akabuno kawe none muri ofisi wa mugingo we
bashimuse umwana boss atabatumye none umwana bashimuse n'umwana w'incuti ya boss wabo some emergency shit don't do jack till I get back yo yo boss aramamagaye man ntugire ikintu ukora ntugire umuntu wamagara ntaraza do shit till I get back ndashimwe mwana ndashimwe boss aramamagaye mwana bashimuse umuntu kumwe witerera karaka ku ruhande ukavuga atakazi ka boss nakaritsirika hano I'm really sorry Melvin Buddy Melvin I mean it's nice to finally meet you gusa ni byiza bwanyuma nanyogora nawe German Irish fella And I hope you won't take it. Umudage kumuyahudi sase wo babakobwa na badage uyu musore ni umuyahudi. Abadage n'abayahudi muzi beef bagirana nyine itireri beef y'imihambara ziza kabiri murazizi beef nyine y'abayahudi n'abadage. Sase wo uyu mukobwa na badage niyo mpamvu bangu uyu musore ni umuyahudi murabizi. When I say what are you both out of your mind? Ubundi nga wa mukobwa reka ngubaze ubundi mwagiye gukundana muri ibikorwa mwari mwasose gute umudage akundana n'umuyahudi. We know what we're doing. Mama ibyo twakoraga twari tubizi. Kill your father, that's what you're doing. Ibi bintu papa wawe nabyumva mukobwa biraza kumwica namenye ko uri umudage ukaba warakundanye n'umuyahudi. I have marriage you two, a Catholic and a Jew? God forbid. Nanamucira. Gonna put your father in an early grave. Papa ugiye kutuma ajya mu gituro cy'akirikare wa mukobwa we. And you, what is this doing to your parents? Ubundi we nkawe ababyeyi bawe bino bintu babyakira gute kubi wo ababyeyi bawe arabayahudi ukaza gukunda umudage babyumva gute? Well, actually they're both dead. Bose barapfuye. Do you say mama they were dead before we even met? Mwana wanjye babyifishika bakimara kumenya ko mukunda n'abahisi bapfuye mama ababyeyi be bapfuye mbere yuko mpura n'uyu musore nagari njye bishe. Mama yarasaze. Is it about? This isn't about daddy. Ibi si ibya papa. Parents, it's about you. Mama ibi ni ibyawe niwe bibabaje cyane ntago ari papa. Prejudice. Yeah. Mama kandi uri ba bantu bafata imyanzuro mbega bahubutse nta n'ikintu kizima bashingiyeho. Prejudice. Nikumeza. Mwana, njye no kumbwiye ngo mfata imyanzuro mubutse nyene nta kintu kizima mfata iyo nabyeme nta bimenyetso nta kintu. Yeah. Njye ngo nikumeza. Lady, there is that one prejudice bone in my body. Ha, not prejudice. Ha. If I want to marry Goyim, I'll marry Goyim. Over my dead body, If I want to, I'll marry a black man. Mama, njye ngomba gushyingirwa n'umuntu nshaka. Nima njye gushyingirwa n'umwirabura. Gashyingirwa n'umwirabura. Mwana wanjye keretse napfiye ntabwo washyingirwa n'umuntu nashaka. Nakwiyamye. Nagashinze nako gaco muze yibereye hano n'umunyamahoro. Aberetse umukobwa na nyina bagatongana bimubwiye iki? Just want to apologize. Muze nanjye gusaba imbabazi. I'll take them to temple tomorrow. Ejo nzabajyana ku rusengero dusenge bari yabihorere. Mr. Shulman? Mort. Sorry, Mort? Yakwa Mort. How your wife feels about me and Pam. I just wanted you to know that I would never try to marry her without your blessing. Muzer rwose reka nkubwire impamvu ngiye naguhamagaye hano. Kuzane na mama wawe n'umugore wawe. Ntabwo nagomba gukora ubukwe n'umukobwa wawe ntabatumiye rwose ngo muduhe umugisha niyo mpamvu nabikoze. Sasa umusore nubwo ari umwicinyi this gift ye this prine n'umwana mwiza. Nuko nyina akazi kose kaba ari akazi ariko ubundi ntabwo ari umwana mubi. Eh. Yes, sir. Merifini we, yego nyakubo. Could you get me a shot of that rum? Wampaye kuri iriya nguvu nabonye ubitse mu kabati nk'inywera. Muzehe sasa kumubwira ngo iby'umukobwa wa mutwara utamutwara wagira ute ntabwo bimureba icyo ashaka ni inzoga iriya nguvu wampaye nkasomaho atangira kumira amazi amira amazi dudu nguvu yaza kumusukira n'umusinzi aza gusukira sebukwe ewe ga yewe ga musarazana nguvu muzehe akira umwe mu rugero ewan Oya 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 umugabo ntabwo yemere kunywa inzoga ava yoya uzagiye kumira inama bamumenera nguvu 100 bullet why what's muze wacu naga bagomba kunywa inzoga habe na rimwe it's not so bad it's not so bad ina mimwe ntago yari mbi yari mbi cyane zehe tugaruke hano muri iryo joro kurino boss yamuhamagaye avayo zano kuzi bose bacicitse batushe boss yarakaye ndagira ngo umva amagambo kivayo yo boss what's going on yo boss ni bicu bijyombe shut up funga umunwa icaro boss boss even for those who live outside the law It is commonly understood that there are certain guidelines, certain rules. Ndagira ngo mpfe amagambo. Ati ikintu cya mbere gira ngo nkubwire, n'abari badakurikiza amategeko ya leta. Umva amagambo ya bosi, nabo babaho bazi ko ari amategeko amwe namwe baba bagomba kubaha. Ibyo ndavuga ati n'umusaza arasara agatinya nyina. Must be observed. Hari amategeko bagomba kurindwa. Is anarchy.
naho nanone niba batari gukora ibyo ngibyo ngo bakurikize amategeko icyo giye bisa ngo bari gukora ikitwa anaki cyangwa se kwa kuno umuntu busanga yiyobora yarishyiriye amategeko yitu ari byo barimo biyubura sibyo nimba abantu batangiye kudakurikiza amategeko ubwo barishyiriha yabo bakurikiza tu I hear you boss ndakumva boss ndakumva on a serious business here the business of making money this business is based on trust atashora kwa ari umuntu muri twebwe washatse kwikora ka business ke ku ruhande akaba yakoze business mbi cyane yayobye mu yandi magambo loyalty and business sangaho yakwangiza ikizere nari mufite cyangwa se ubunyangamugayo ukuntu twe tubaye Paris that's all we've got that's it baby it's all about love none se boss ibyo uri kuvuga ni byerekeranye n'urukundo mwana mbwire bimeze bite boss nimba kiba cyanyweye ibiki And the rules are broken in the house of Paris. Sasa imbosi yitwa Paris. Hari amategeko barenzwe mu nyubako ya Paris. Sasa yitwa Paris abayumva nyina amategeko yashyizeho na muntu wayarengaho. Mu nyubako yange Paris amategeko bayarenzeho. The machine breaks down. Iyo amategeko arenzwe mu nyubako ya Paris ni imashini zirikiraho gukora zose zihita zipfa. Woni Paris uri kwivuga. Discipline must be enforced. Ati discipline mu nyubako yange Paris ni ikintu tuba tugomba gushyiramo imbaraga. Umva amagambo discipline nicyo kintu kingenzi ngomba gushyira imbere order must be restored nanone amategeko basanga nkaho barenze bagomba gushyirwa mu ngira abantu bakayagendera bakayubaha bakaba bayashyira mu bikorwa uranyumva neza in my house munzu yanjye there has been a transgression habayeho kurengera authorized kidnapping in my house who could be that stupid Ati ari umuntu warengereye arashimuta ninde wabikigurye kigushimuta uwo muntu boss gets worse in this particular case the transgression is personal in this case the kidnappee happens to be my goddaughter oh ndagira ngo mbe amagambo sasa ati habayeho kurengera abantu hari abantu bashimuse mu nyubako yanjye ati kandi umuntu washimuse we yashimuse kidnappee kidnappee nuba yashimuswe kidnappee ni umwana nabyaye muri batisimu ni gute bashimuse umwana nabyaye muri batisimu sasa ingwe yese byumva niwe wamushimuse na bagenzi oh boss bishubuka bite mwana oh, no ya biri bamushi boss we some don't some less than senseless thing has decided to come to my house and kidnap my goddaughter and I am nako mbyivish kumuntu yarengera karenga ku mategeko kamenyera akaza mu rugi wanjye gashimuta umwana nabyaye muri batisimu I am searching for a motherfucker stupid enough to fuck with me ndi gushaka icyo kinyendoro cyangwa se uwo mu madantuza wabashe kuba yakira imbaraga zijya gushimuta umwana wanjye n'uyu wabikoze nyine yo boss what's this got to do with me none se boss kuki ibyo byose ubundi uri kubimbwira ubundi nimba bamushimuse ubundi ibyo bihuriye he nanjye kuki ubundi uri kubimbwira boss anade demangamo I want to know what you would do to that son of a jackal impamvu ngo wamagaye mbwira abaye ariwe ho bashimutiye umwana wabyaye muri batisimu wakorera iki iyo nyana yimbwa ni nko washimuta Brian nabyaye muri batisimu sha ejo bundi nabyaye umwana bita Brian muri batisimu wamushimuta rero rebero hakurino wakorera iki nyana yimbwa yabashimusa umwana wabyaye muri batisimu umwana wa Norris wo mu mujyi ucuruza imyenda kandi umwe w'umuhanzi ubwo ari iyizi nyine muramuzi na kabo mu mujyi mugura imyenda namubyaye muri batisimu wamushimuta nanjye reka mbereke ikintu namukorera to someone who decided to fuck with you niki wakorera umuntu watinyutse kuza kukumenyera ariko uburyo avugamo kukumenyera waje akagukora amakazi mu yandi magambo nkurumva icyo mvuga abantu banjye si byo nyine got some caps namushwonye guza boss yes give this man a gold star uyu musore atangiye neza rwose it is you taramubwira telefone boss arayimena it is you niweho I'm putting in charge of this giye gushyira mu buyobozi bwo gukurikirana abantu banshimuti uyu mwana nabyaye muri batisimu who must go forth wagomba kujya imbere motherfuckers to me izo ngo ukazinzanira ariko ubwo bise ba madanuza banuza nuko ngiye mba napfushije hano ari kureba filime batiye muri santere yiti bataratirura just take the money
and go to LA where people like us belong. We reka dufata amafaranga twigire muri Los Angeles bari tujye gutura. Kano gakobwa gakundana na Mary. Tugaruke kuwa gatandatu. Bwaracyeye bwaho. Bimeze bite? Kuwa gatandatu usanga muri hakuno muri bipangu. Abantu benshi batagiye ku kazi. Ari umwanya wabonye wo gukora isuku mu rugo. Bakaza gukupa kupa ibyatsi nta bakozi bagira. Ba boss no babyikorera. Bakaza gukupa ibyatsi, bakagira ibyo bakora byose. Nibo babyikorera. Umukozi yari abahumura ntago abona yo muhaye. Tugaruke hakurino. Shira hano bamuzana ifata umukobwa wawe. Wa bitcho yagatafari n'inkuzaniye umukobwa rora sizi wanje na wa muramba uri mu mifuka byose ugumana ibyawe. Uyu yinjiza akagakobwa. Mwaramutse mwaramutse muze kubyuka. Sasa kano gakobwa kamuryaga amafaranga gusa nago kamukunda. Ka Chantel. Kajyana n'undi musore bacaho muze yazana mu gitondo afata icupa ryaji iyo kwa Nyirangarama agashya njye niko bakita nago mba nzi ibintu by'amaji rero mba nzi by'amafanta sasa dore umugore doreshari wa Mary ngarafungura reka zasanga arimo umurambo yazana agakobwa agashyira hano agakobwa bashimuse barakamuzaniye mu rugo kandi mu rugo hariyo sebukwe na nyirabukwe uyu yari gufungura ni igifuka rebe reka zasanga arimo umurambo w'umuntu buretse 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 mayira yifuma yibugati mayicapati buretse asisko yaravuye hakuno navuye guhiga ahita nzanira kano kanyamaswa kuko ari vegetarian ntagarika inyama nyine genda uzijugunye wana ziri kunuka kucya guha inyama zinuka avuye guhigayisha inyamaswa yari ayimuzaniye kano gafungura hano ni ka kagoryi kakanda kiga muri segonderi uzana imyanda kureba puberi iruzuye imifuka yisigaho sasa iyo ukora mu idirishya ubona ka kagoryi kacitse kandi mu nzu harimo umugore we sebukwe na nyirabukwe avuye wakurikiwe cyangwa cyangwa utazandaburiza umugore yaje cyaho bahita amuzi ati mugabo ukora iki babeshye ko ari umugabo nyine ukora uhora muri banki ya ntuza haranuka mvuyemo mvuye kwiherera mvuye gukora ibikomeye Kaboy, Kaboy muri karitsiye. Nase Kaboy ari mu biki karwana n'imifuka. Kuri aho na Kaboy, Kaboy ashwanye gushira mufuka babona nk'akaguru k'umuntu bakaba baratabaje. Azaruka Kaboy, reka Kaboy vayo. Kaboy! Kaboy reka ari conscience. Kill you about that boy. Suri amusore kugeze sinzi ikibazo afite mu mbona bwanuka. Buretse Kaboy, Kaboy. Umukobwa soka yereka aza kubitana na nyirurugo soka yaramubona tandamuriza utica umuti wica umuti yabwiye ko akora muri banki ari nyanga akora ku karere nako arakinga ninde winjiye hano ahingukira ariko ninde winjiyemo hano katano wakagwaryi utazarabura ariko mugore we Now I'm hearing things. Ase kunaciye hari ikintu yinumvisha bigenze bite? Shachika wakagwaryi wagashyira modoka gakubita umuryango ku mutwe. Garukano, hello! Hello! Ari June! Damnable, you're avoiding us, sir. I think you know why we're calling. Umva, ndakeka ntabwo ndi kongera kukwibwira ngo uhamagare ndi muri Sunlight. Ntabwo uzi impamvu ndi kuguhamagara. Ari June bamukodesheje filime ntabwo barazitirura. Sorry about that, I apologize. Mbabarire mwana. What's the matter, little girl? Why are you crying? Because I want to rent King Kong Lives! Ati, ibuka ukuntu waje gutira iyo filime umbwira. Abakobwa mwari kumwe muza muri Sunlight kunira filime uri kwiriza. Abakobwa akiriza ngo ndashaka kureba King Kong nkayigutiza urabyibuka. Uravugana nande? I'm sorry, but you can't rent that. Melvin Smiley has that out right now. And Melvin Smiley ubwo namaze kumanika nka karya myenda sasa mu videoteke nkari yahambaye. Yo bayishe video filime yabo barakumanika filime hariya ni ikintu kiba gikomeye mu nsheri. Ku buryo filime zino filime mwemwe muri kureba hano izi mureba hari ntazo babemereye kureba nkuko mwe muri kuzireba hari impamvu ngemba nazishyuye nkabishyurira kugira ngo muzirebe ariko amafaranga mu marambabaza surprises what surprise tell me well I was shirinde gutegura surprise ajya gusenga jyana n'ababyeyi gusenga muzebaza ko ari kunywa ji kumba ari kunywa inzoga abona yambwa hey excuse me for a second mwe muri tsariki segonda rimwe kaboy nkwiyame kabo kaboy Chao wa mujinga we. Uri umuturage. You are a pathetic little man. Umva, uri umusore w'ikigoryi. Sasa bagiye gusenga batwaye ya modoka irimo umukobwa bashimuse. Dore sibukwe na nyirabukwe ngo n'umugore baratwara imodoka irimo umukobwa yashimuse. Reka bagere ku rusengero basanga arimo umukobwa washimuswe wabwira ati nashimuswe. Nibwo abona ko filime igiye kurya bamaze kugenda yiwana reka ndebe icyo nkora. Yazanye za nyama hano. Kumbe dore imodoka ngiragarukira mu nzira itaragera kure. Apfuye. You're back.
Muragarutse. Daddy had to make a pit stop. Papa anje arashaka kujya kwirira. Nanjye nene nibagiye agakapu. Have to make a pit stop, Mrs. Shulman? No, I'm fine. We nacho nushaka gukora ngiye meze neza aragira ngo imukecuru ave mu modoka. I'm fine. Nta gushaka mu modoka ya meze neza. I'm sure. Meze uri sure ndi sure. I forgot I Abugo siko nibagiremo ikintu cyanjye mu modoka. Kore ruri ngite. Kumbere umukobwa. You better get it out. Sani babitsemo ikintu gikoremo vuba byihuse umukecuru shafite imico mibi. It's his thing. Come on. Ibyo ni ibiki byo ni ibintu bye mu bireke muze tugende no umukecuru. Okay. Kumbere dora maguru. Where? Tugaruke hano sasa bwarakeye. Sasa yungu yafite ikibazo. This. Sasa uyu ni DJ Kiki. DJ Kiki. Rwarwo rya rujya kugenda rwase rumubwiye ati ntuhamagare ntongerwa sasa sayine zirageze kandi sayine zo sabari bahaye wa musaza nishiba mubwira turazo guhamagara tukubwira uza n'amafaranga. Sasa Kiki ase boss kataza ngo duhamagare batuzanira amafaranga. Kuri telefone. Shit, this what the fuck are you? Mana ari kubundi umujinga ari kataza ngo duhamagare ni ka DJ Kiki. Kikanombe. Uyu yari anafite ubwoba. Afite ubwoba. Kwa bose yambwiye atuye turanagumana nta hantu ujyanye wenkize ku kirego umenye ni ndoshimusa umwana wanjye kandi niwe warubiriye inyuma ayoboye n'abasore bagenzi be ntuhamagare ntuhamagare DJ Kiki ntuhamagare ntuhamagare dore abantu bategereje telefone DJ Kiki nahamagara bashimusa umwana w'umukire bita Paris w'umuherwe w'umwicunyi umugezi wa nabi umwana yibyariye muri batisi musha uzi ukuntu bituvuna kubyara muri batisi mu bundi pari Trace Buster. Zindi Buster zose bivuze no rongo umuntu ribuze kuba yabahamagara barahita bakurura hantu ari. Bega DJ Kiki yagize neza ntiyahamagara kuko nahamagara barahita bamenya hantu ari. Yo musaza. Meze bite? Yo. Ndi bukuna genda ariko. Pick them chick up and keep it here in my crib. Urashaka kuzana umukobwa ngo umubike iwanjye sasa singura shaka gufata kakoga kajya ukabika ku rugo rwa yancutiye. Yeah, cool. Shaka kuzana no yego. Bona ni nyuma y'isaha ni mugenzi we ni mushuti we Ewan Ako Iri baba kumbona ritari kujyo kumbe ni rwa Jarike Iri baba kumbona ritari kujyo neza Ewan Yaje uganagura umusore n'umwana mwiza Are you okay? Meze neza Yego Look, I'm gonna take your gag off, but you gotta promise not to scream. Yewe ukuraho kantu kari ku munwa ariko nsezeranye kutari busakuze. Yivugira yitonze ariko n'umwicanye bigeze mu kazi. Mbega ni nk'umuntu wahura na kimwe mu hanze y'akazi. Niwe miseke igoruye mujya mwumva. Si mvugana no gubundi nge mvugana n'abantu. Tuvugana n'Imana gusa turi gusenga. Ii! Akazana hakuri no kwiherera. Aritonda ariko yari mu kazi ni byose. Need a little help. Ndashaka ubufasha. Sorry. Hey. Aramufungurira. I need help with my underwear. Hari akariso nambariyeho kamanura nyine kugira mbashe kwiherera. Eh. Ntuntera umwaka ariko. Ntumagire, ntumagire. Ntabwo nkumagira. Uya vaya za kuri no. Kakagori yashimuse. Ni Mark Wahlberg. Mwibuke muri shuta. Mwibuke muri ya filime yindi. Hari n'indi y'ubushize yakirinye. Hari n'indi. Murazibuka zose. Good. Narangije kugira gute nibyoroshye cyane ibikomeye ni ibikomeye toka satani. Hingo Kristo. Like a kidnapper. Nta gusa nk'umushimusi. I'm usually not. I'm gonna flash. Nta gufrashinga sara flashinga amanura amazi. Technically you could call me a hitman. Usanzwe ntago ndi umwica ntago ndi umurushimusi wanyita hitman hitman abari umwicanyi. Oh, of course I make a killing. Nyine ngiye ubundi nica abantu umusore ukuntu bavuga bagira ngo ni nka brag naga bakomeje aho busanzwe ngiye ntago nshimuta busanzwe ngiye ndi hitman hitman umwicanyi busanzwe ndi umwicanyi ngiye nikorera kwica abantu uretse mvuga ko nari ko bivuga wagira ngo really a hitman koko umwicanyi that pay well oh, of course I make a killing none se bikwishyura amafaranga menshi cyane rwose none se urumva ntica nyine uburyo umusore yiganiriramo wagira ngo ibintu bavuga nyine tu so hungry I could eat ndashonje pe ntabwo nigeze nicyo Never eat a horse. Well, just let me know what you want. I can go in the kitchen and cook it for you. No, shaka ikintu gutegurire nk'udukimwa aba muri jya mubyeyi. Yeah. Musore n'umwicanye ariko avuga neza shaka. Nje nikorera akazi ko kwica abantu. Nyine twica bitewe n'ibiraka byabonetse. Wagira ngo nakosa akora akazi kombi n'akazi ubundi. Mugingo ujye umbwira ngo akazi kombi n'akazi roki. Ngumbwira ndose ibyo bisobanuye iki bikamucanga nawe. Ngo nyine akazi kose n'akazi. That was kind of your girlfriend. She's an obvious choice. If you don't forget, you're going to kunyorosha. Kunyorosha, you know, no. No, go try it, Anya.
byose nyine ubusobanuro rwa nago wabusobanutse yo I'll prove my man ngiye kugaragaza ko nange ndenze mani nka DJ kiki nangereka mpamagare ngiye guhamagara mbabwire bazana iyo miliyoni dore ngarashaka guhamagara hamagaye bahita bamukura bakamenya hana ari ngiye guhamagara ko nange namuniga atazanca amazi nkaho je nakura kazi yari kuga ntuhamagare ntuhamagare mbabura ntuhamagare DJ kiki yarishimye kiki nagaje hamagaye ashyiraho intore wana byarangiye nyine urabona nk'ubu ngubu rwa DJ kirudahamagaye yabafite amahirwe yo kwemenya kuri mwana bashimusa rwa boss wabo bashobora kwita bagenda bakamurikura gasubirayo boss akarikiraho kuba yarakara ariko bahamagaye boss akamenya ko ari bano babikoze mu boss ni boss wabo urabizi nimba urumwikenyejure barundu kurinzi wishe mbere yawe ewa angwe ntore telefone telefone yarasonye unitabirira mucika araribogora ndapfuye ndapfuye kigwaryi kirahamagaye cyakiki ibintu kirahamagaye ndapfuye bazanye ibyuma kabu hariwe hari urahamagara bakahita bagukurura bakamenya uri hehe igikoresho bakimanuye dore ibikoresho bihari noneho hano hari na computer iri buze kugaragaza isura ye isura ye barayibona hallo hallo nyikwanishi $1 million cash in a plastic garbage bag. Place it in the green garbage can near the Abbey shelter. Ikintu giye gukora giye kuzana miliyoni imwe uyizanuye na gahantu bamena puberi. Then Mr. Arahamurangira neza ku kimoteri. Kumbera buri amasegonda 28 ngo bamukurura hari kuvugira. Mako lied. Aho hantu ndangiye kicukiro ku kimoteri ko nawumvishe neza. Kuriye kupa bari kumutinza kugira ko blind ahantu vuze nago mumvishe fine trailers is a nyine urabona uzamutse karenga centre goddamn amasegonda ari gushira bari kumutinza kugira ngo amasegonda ashire ku tracing abamukure amenyere nyine nyine kigoryi cyakubye rwa dico kikirwa tinze gukupa amasegonda sigaye ngo barukure bamenye aho ruri nyine amasegonda aruzura aruzura n'isura ye barayikurura n'umwirondoro na adresse ze n'ahatuye McBride Trail. Hey, McBride Trail nahamenyesha nahamenye bamukuruye rwa DJ kikibyiza mwana muza n'inote nge ndi naniga rekaba yazane tuyakenyererewe uyu bwoba buramwica mumubone tujye kurya muze tugire iri kubashubura ngo bagende niwe ubiri inyuma niwe byose ubiri inyuma katururi bavayo bagiye kurya rwa DJ kiki it's your life you have to take some responsibility ubundi nyine ubugomba kugira inshingano nyine I do it's not really good enough inshingano maze ifite ariko ntibicamo it's starting to make me miserable je bituma numva nsa nkubabaye iyo numvishe ko abantu bagiye kunyanga sasa uyu musore ufite ikibazo abakobwa impamvu borohira icyo musambye akahita kibaye ibintu byose abafite ubwoba ko bamwanga avuga tubuse banyangana byagenda gute nyine afite ubwoba iryo nihungabana iyo urebye nyine muri za phobia muri hari iyo phobia bayita gute ndayibagiye uyu muntu abaho atinya ko bamwanga ndaza kwibabwira mukanya ninyibuka umuntu ni uburwayi nyine ugasaba umuntu atinya ko bamwanga tubuse banyanze nabigenzane ariko ubundi bakwanze ubundi ni nabyo byiza Can't blame Chantel and Pam for taking advantage of you. You make it. Impamvu rero wa musore we utinya ko bakwanga nabo baba babizi niyo mpamvu bagufatirana bakagukuramo akazi bakagukuramo amafaranga yose niyo mpamvu nakarashika na hanatanu. All I want them to do is be happy. Je kintu mba nifuza ni ukugira ngo bakobwa bishime ubu ngabo tuba dukundana. Stand the idea that I'm not like me anymore. Ati ntago ngishaka kumva ko ari umuntu wanyanze y'abantu banyanze birambabaza. Niyo bari abakobwa mba numva nabaye icyo bashaka cyose ariko ntibanyange. Wabona hari umusore kuri bi filimu umeze gutya. Share ndashaka amafaranga yatanga yiruka nka jamari mikorojeni. I mean you might suffer from a borderline personality disorder. Sasa rero wa musore we nkuri iki kibazo ufite akantu gasa nkaho ari ihungabana gato umutwe. Sasa nagare ngombwa ihungabana umuntu afite ngo bimere nkaho yasaze. Hari igihe umuntu abasa nk'ufite ikibazo mu mutwe ariko kitagaragara. Cire wa mukobwa ufite ubwenge urabizi hakunino dore uri hakuri uri kureba yewe wana bayazane tuyarye kureba hip hop uri kureba mirabyo de warren ghetto boy abayazane niga ari hano inyuma ye hari ibyo yabonye ibipimo ku mutwe we mena urugi shimusumana w'ingagari maze zose barafana mu mugero tikikiki shimusumana umubyeyi muri batisi marahumura uyu yaje ahita amukubita kugira ngo atagira n'icyo avuga umukobwa ariye mwashimusa umukobwa ariye cyahise kimukubita ingumi kiritangura nkwiye ingumi ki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 k
kukubaza. I've been sent here by my boss. Jana hirye. Boss wanje mwamushimye muti uyu mwana yabye muri batisimu. Sasa umukobwa mwashimuse reke mwigeze iryo batumva. We all happen to be kidnapping to find her. Now if you want to stay breathing after this fucking second, you better tell me. Fuga Marvin. He is. Fuga Mary. Ninde wagutumye fuga Marvin, fuga Marvin. Ninde wagutumye ngo muze gushimuta umwana. Fuga Marvin akamwongorera. Babibeshere Marvin, umva ikigoryi. Nicyo cyabizanye cyazanye itekerezo. None kiri kongoreye. Fuga kari Marvin, fuga kari Marvin. Cyoya, ninde wagutumye gushimuta umuntu fuga kari Marvin, Marvin. Uvuge kari we. Is the insidious mastermind behind this plot? Ninde ubiri inyuma. Marvin? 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 Yesu Kristu we. Smiley? Marvin Smiley ni ubiri inyuma bintu byose. Marvin Smiley? Bego ukuntu bimbabaje. Ni uri inyuma yo kugushimuta. Oh my god. Mana yanjye. What a world. Ibi ni ibiki? Bega isi. The humanity. Bega ubumuntu. The betrayal. Bega ukugambana. He was like a brother to me. Marvin yari nk'umuvandimwe kuri njye. Oh well. Bega. Urabizi? Fata umusore! Ndaga ku ruhande kugira bitanagaragara ko nawe bifitemo uruhare! Kura y'icyuma! Yica DJ kiki bitanagaragara ko ari we! Bitanagaragara ko abifitemo uruhare! Byibura bipfa kuba bimenyekanye! Uyu musore DJ kiki! Kimwisha amaze kuvuga ko ari Marvin wabiteye! Marvin ni wa musore witonda wacu! Dore ngo barabimugereka bimugeretseho ni mugenzi we bari bari muri groupe imwe y'abicanyi nk'uko wumva groupe y'abaririmbyi! Ipfa ipfa utanduranije cyane kiki ipfa ipfa karapfa Beta Studio tuzareba undi tuyishyiramo pfa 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 bano bareba bega. Alright, no more Mr. Nice Guy. Nta mpamvu yo kongera kubana beza. And we're gonna kill him. Tujye kwicuwa DJ kiki nako tujye kwicuwa nguwo. Son of a bitch, I knew the boy had financial problems, but I never dreamed he'd go this far. Narimbizi rwose ko Marvin yari afite ikibazo cy'amafaranga ariko sinari nzi ko afite ikibazo kigeze hano. Sasa boss baramumugara avuga ati Marvin koko nari nzi ko afite ikibazo cy'amafaranga. Wandi bita Mary, Marvin. Poor thing, say do to my little girl. Kobwa kangiye gato, murebe ko ntacyo bagakoze. Minutes. Baje hako no guteka. Sasa umusore wibuke. Ari gutekera ababyeyi. B'umukobwa akundana nabo ari kubatekera iwana reka nteke ndebe ko data bukwe na mabukwe ba mumugenda ari kubatekera. Oh shit, is that kosher? Mana ibintu bintu kizemo byanditseho nabyo ko bijyamo hano hano rero hano hazunguza ariko hagire gutya bigira wankwiyeho ubundi amapingu nkagufasha. Umusore ni umwana mwiza ntabwo yakwanga kugufasha ngaho mfasha. Yego ko yego ko. You know you're pretty good at this. Nazi ko hari umuntu wakubwiye ko uzi guteka. Wapi? Kumbe nari kintu atetse. Nibaga ngo ni umusore nyina bayabuze ibyo abwira umukobwa asanze umukobwa atetse amazi hari umuntu wakubwiye ko uzi guteka. Do you have any brown sugar? Yeah. Zana brown sugar. Aramuhereza. You know what it's like living your life to please other people? I mean, actually I guess you do, huh? Ashira mwakwe no bari kuvanga baganira. Sara yitonda gusa icyo atazi bamaze kumugereka icyacyo ko ari wari washimuse ndetse muri kano kanya bari no mu nzira baza kumureba kandi ni ukumwica kuko umugeretse icyanyi natakimugeretse ubona bibamwicana. We hari ibintu utari gushyiramo ikintu gituma guteka biryoha nuko intoki ziba zandushwe baza kunino batangira ikaga kovuga. Yeah. Now we have to glaze our alum for a white leghorn. Alum what? Common forever chicken. You know, I'm studying them in advanced biotechnology. Yatangiye kumubwira ukuntu zira iriya nkoko ubundi bagiye guteka uburyo bayitekamo. Nge ni ibintu nize neza ndanabizi bakureye iyo nkoko. Sana kunino. Niwe nakagoryi yashimuse. Nyenda nateka wamaze. Musore nawe nababwiye ko hari ahantu harya filimi igera nka Gerson. Yego hajya habaho iyo mbona bari kureba ibiri kwirebisha abantu b'abagabo barebaga neza bari kureba nk'inzanga tu gera ahantu filimi igera reka mbinywa ku mazi nako mira umusa. Damn.
ari byamenetse kuri karashikasike batarakunye reka nguhanagure avuga yitonze shawa abanza mukuraho ni pingu rindi uretse tubahanagure mu byeyi aranamuzirikura neza reka tubahanagure mu byeyi karashika nayo mama nagure muhanagure aza guhanagura Agangika kuri no kikuramo akunino types are distinct for reaching your sexual maturity within 2 months amagambo kare kumbwira kigeze kanyabwingi gafite ikintu kumusobanura nyine waruzi ko ari imyaka igira umuntu akabagomba kuba yakora akazi kose nanone iyo myaka itagomba kurenga feed us sound so young in the prime of its life nubwo nanone uri mutonye ariko ndabona ari byo byiza numwanda 18 yundo kumutwe kobwa nakanyabwenge fanye hano karashika wakagorigiwe mukubisa inyundo kumutwe subira muri butu sorry babariri usare no mwana mwiza shafte discipline undi discipline mu kazi kose yufite discipline akazi kose ugakora neza kugira hano yasanze nkuko ya niyo waba uri umwicunye ufite discipline yongwe rero ukuntu afunga umuntu amubwira umbabarire afite discipline shao Vegan ngakura nanjye ntago akumva navuze ibintu by'amahano ntago bibaho. Discipline ya Rock ni nyinshi na warabizi tu. Burangiye arerije indwara niyo umuntu ufite discipline nyiye ndi ruhande ngira discipline nyi. Je numva nk'umuntu araho arasamye. Be ngura muntu ngo nagatafari kabingo n'utumuno tumeze uko avuga umuntu w'umubyeyi ubatse ishabirambabaza avuga ati nk'i discipline koko. Yeah. Bano bavuye gusenga. You feel better, Bunza Bun? Yeah. Getting your hair done always helps to mend a broken heart. And you're doing the right thing, baby. We have to preserve our heritage. You'll tell him after eating. Better he should have a broken heart on. Umva umubyeyi ariko amagambo n'inama ari kugira umwana wanjye rero urabona ugomba kurinda umurage wacu ntabwo tugomba gushyingiranwa n'uriya musore ugiye kumukatira ariko nanone ugomba kumukatira mu kinyabupfura ugomba kumukatira ari uko amaze kurya tumaze kurya hasi biba byiza kuvuna umutima w'umuhungu ari uko igifu cye cyuzuye bigaragara kuri ya musore Melvi baje kumukatira musore uko bagiye kumukatira hakunino hariri mu nzira musore icyo yakoze yatumye ibiryo araza yisigano nkaho yabitumye muri Jumia ya food ndabavuze batarampa amafaranga ntari yabitumye muri Jumia food yigira nkaho ari we wabitetse ndakosheje ariko nzayabaka tu cyaba yagumane nta kibazo ese ko nyafite macye ariko ntago nagusaba mwana crunch what's up hold on mwese bitu mwana can you guys excuse me for a second mwambari agatunya ngamanza ngita ba telefone afite discipline ajya kwita bakamanza gasaba urushya man what the fuck is going on ikibazo kibi kibujye mbere sora bicanyi ba muzi Hano nihu. I'm getting the fuck out of the country. Man, nje mu nzi gihugu. Now. Ukeneye nawe guhunga nonaha. Paris is planning a big hit. Umva Paris boss watch ari gupanga ubwicanyi buhambaye cyane ari gupanga big hit. Na filime bayise big hit. Man, nje na kuzi baba man urabona nashyize akantu ninje jari kujya wumva cyaje ari kiri yemera gifite ikintu kigenda gikanda twuma ngo cyerekane ko cyakoze baba. Paris is goddaughter. Some Japanese umva umukobwa twashimuse no umukobwa wa Paris yabyaye muri batisimu nuko washimuta Brian kirabiranye yabyaye blank it's over kaput that's it yeah mama ura musore gende uhita umukatira none atukimara kurya mama muze ari kwinywera inzoga we naga byitaye ibyabo amira hi ntama kuri ngufu muze abayibereye mu nzoga dore igikabyo mani boss arashaka kwica ibintu bose babigize muri ari kuba umwana we yabyaye muri batisimu bamumenyera bakamushimuta aba bossing abari usanga rero nta kibazo afite cyo kuba wamushimuta uyu mwana na miliyoni imwe yayiguha da ariko nanone kugira ngo aca agasuzuguro n'undi atazabitinyuka akomeza agaragaze karenze ashobora no gushora miliyoni eshatu yo wamusabye imwe kugira ngo umuhe umwana we so nese zakunino kimara kumenya akanya kari ko bose bashobora kubwicirana nta mwanya wo kwangiza zakunino abika igikoresho cy'akazi kose azana aritegura ni Mark Wahlberg amazina nyakuri bimeze biti aritegura mbere icupa ni ryanjye inzoga yishyize mu icupa rya niri nako rya uyu agiye gucika yumvisha abavuga yarebye kano gakobwa abicanyi bageze mu rugo warabumvishe
bareke babice cyangwa byarangiye agarutse. The betterment of society, if you will. So why does Melvin work on weekends? None se kugira musoro kora muri weekend. And he sells computers to the homeless? None se agurisha computer ku bantu batagira aho baba. Homeless people buy computers. Abantu batagira ingo buri nabo bagura computer. Babicanye baje. Bite Marvi. Bite Marvi. We'll talk about this outside. Mwaza tugasohoka tukaganira. Sit down, Melvin. Marvin icha. To propose a toast. Hari cyo cyakuvuga muze yasinze. Oh Lord. A lovely woman who for the past 8 years has caused me over $200,000. Ndagira ngo umve amagambo y'umusaza sasa umusaza yasinze atangiye kuvuga ukuri. Reka mbanze mabwire ngo uyu mugore wanje mbona turi kumwe mwiza cyane mu myaka 8 ishize amaze kunkonsoma ibihumbi bigera muri 200 by'amadolari. In plastic surgery bills. Agira ngo arebe ko yagenda bakamukora plastic surgery mbega ahora agenda bakamuhindura isura umusasi umukecuri hano koko ni umunyamwiryo ngahora yakumugabamo amafaranga myaka 8 yise bahora mukora plastic surgery isura bayihindura abone umuntu ubushaje ariko nagenda bakamura plastic surgery atari kuba ngo bagiye guhindura ibindi bagakuronka iminkanyara gasura ke gakomeza kameze neza. Was the end result of all that surgery a 57 year old woman with the face of a beautiful 25 year old ape. Musaza ati mukecuru wanjye rero mubona hano ufite imyaka 57 ayo mafaranga yose nyakanga agende rwose ngo bamukoreho bagende bamukore plastic surgery bamuhindurira isura ngo ku myaka 57 afite ngo iy'umurebye agira ngo afite imyaka 25 ningagi imyaka 25 nyine nkuko mbikubwiye nta kintu nongeye ngusa nanone ngo ibyo bihumbi byose byishyira ubusa kuko nubundi ngo abasanga kagagi k'imyaka 25 ngo iki icari cara nkubwire umukobwa arumirwa and have found me to be a ravishing creature nata murona ari kiremwa cyiza je ndi kiremwa cyiza sibyo ravishing creature sindi kiremwa cyiza gikurura abantu yego yego rwose you're a creature uri kiremwa just sit down you're drunk icara hasi wanasinze daughter mwana wanjye a princess my only child constant pride to degenerate manipulative gold digging leeches the world musaza none uyu mwana wanjye w'umukobwa mubona hano ni umwana wanjye w'umukobwa mwiza w'umubeshyi ugenda ukura ibyinyo abahungu wageze wese mwaka amafaranga nta kindi mwaka kumba abasore bamaze gukura imbunda munsi y'imezo bari kuri gahunda y'akazi. Over which leads me to my would be son-in-law Melvin. Ariyo mpamvu uyu mukobwa wanjye mbona ataraga kwiye kuba yashingirwa n'uyu muhungu mwiza rwose witonda Marvin. Very charming and a remarkable way, but obviously not good enough for some. Uyu mukobwa naga kuri muhungu witonda nkawe rataga gakobwa kanje naga shinze naga kuzi k'ibyinyo naga kagukwiye. Umva umusaza kubera inzoga zivuga ukuri. Iyo umuntu yanyweye inzoga nibyo bavuga mu kirati na tini vino veritas mu nzoga ngo harimo ukuri. Nta muntu yanyweye inzoga ubeshye niyo mpamvu buriya. Guess who's coming to dinner? A fine film, I might add. And claims I will not marry your daughter unless musore wanje byaba byiza udashingiranwe n'iki gikobwa cyanjye n'iki ryabarezi bano musefa ya tugende wasinze tolerance and brotherhood amuza urayifite good enough different races nuko sha and creeds shira misasu hasi munsi y'imeza muze bari kumutwara ngo bajye kumuryamisha atangira kukura ameza muze bari kumutwara turore kora mu mbarutso kora mu mbarutso kora mu mbarutso turore bari kubara na bene cyo cyose turore uyu bamugaruraho cyenga y'umusaza fire sasa mu nyubako na mikino bimeze bite katururi soba ko epra kuriru rugo na bite bite agari ya mikino hano umuntu arapfa sasa nabicanye bose bona batuje ariko bigeza mu kose kabara akazi katururi muze ntundukire ntundukire mu nyubako we're still friends I just need a little space right now I still love you baby fire mu nyubako inani mwana warangambaniye mwana ariko turi inshuti kandi wowe wazanye igitekerezo ngo bashimute umukobwa none turihindutse kukanya arindi yaparitse hano katururi bamba bandi bicanye baracyaza ni benshi bashimuse umwana w'igikomerezwa
Yeah. Are you gonna break up with me? Wari ugiye kuntera indobo? Yeah. Yego nagiye gutera indobo n'ubundi uyu munsi nekugukatira ndanagiye ndetse. I guess this is goodbye then, Mr. Shomi. Mumbare ni uburyo wibwo kubasezera. Sorry about the meal now. Mumbare kuba tutanasangiye umusore disafite discipline. Urusore njyewe wagira ngo ngo rwarasaze. Mukecu mumbare rwose kuba tudasangiye ibyo uyu munsi kandi ubwo ruri kurasa abantu ruri kubica. Mumbare rwose kuba tudasangiye. Ni urugizi rwane rw'isi ya discipline. Ubundi uri kureba filime ya Rocky wambaye ukajya ugira discipline nyinshi. Discipline ni nziza. Yasohotse hano. Yose urabanza araya. Pari kakunino katurori bicanyije mukurikire sore imodoka arayizinga tukurikire katurori mwerekere shansas mapine yayangisha bano binjira mukira inzima barakurikira kurikira umusore they're waiting this will shave 4 hours off our drive tumaze amasane dutwaye back where we started none birasa nkaho turi gusubiraho twatangira ubundi wanyujije sasa umusore amutwaye ntagazi no ino karitsiye Found the money. Don't worry, old friend. He's not. Jericho, please don't get The only insurance is down. We did it. We were doing our job. We were trying to make money. We were trying to earn some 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 money. We were Ujumuga Maraso Arongera yisubiza ku muhanda Cyuma aracyumva Nagari bya bindi usanga umuntu atwara imodoka Yamutwapira Nakubitana nayo akarashika ya mwanzi Yagonze ya karashika ya mwanzi Agasanduku k'amafaranga ya karashika yari yaramwibye na ya kasete yo muri Sani Rayiti Kwari Junior yari yaramwibye Na karashika yari yimukuye Ibaza umukobwa gukura ibyinyo Aho ukura amafaranga Akakwiba na kasete yo muri studio y'abandi iriho filime za Rocky Na mukobwa yari yamwibye na kasete. Turare. Mozine. Manuka gutyo ku musozi. Manuka. Manuka. Aho gutyo. Zirikaraga. Ziracyamanuka ku manga. That was intense. Naye n'ibyango byari bisanzwe. Yafayo abonye umukobwa wamukuye amafaranga 25 by'idolari ndetse na na ya cassette yagombaga gutura muri Sanrate muri Sanrate aturitse imodoka ya mbere ari Junior rwo mutesha umutwe zanira David yange he nawe uramuzi nyine uburyo bavugamo muginga yankuye ibyinyo by'amafaranga akura n'ibyinyo bya filime y'abandi ari Junior rwo ntukira yarebye ya filime shara babara pega umukobwa w'ikiryabarezi amafaranga yarabanza yakenyera rero reka nisubize ibyo nari naranyazwe akagorigiwe nayo kari karamukuye ka Chantel mudukure hano ni boss mudukure hano ubwo babwira umupagasi mudukure hano nimba bamuheka avayo na DVD yo kwari June gute ko nyagasana afite imbunda aje guturasa afite imbunda yarakaye Sheri You were gonna keep this work iyi DVD niyo wari uyitwaye kasete niyo wari uyikeneye wagakombye gukorwa n'isoni pe urakura ibyinyo ugakurana kasete kweri ati wagakozwe n'isoni ryo jambo yamubwiye Melvin I'm sorry Melvin babarira can we just talk about reka tubiganireho Melvin I love you Melvin usikabone ngo ukunda kapfe kapfuta mbyiniye wagisambo we ko gasa gusa ariko ikintu cyabaje umusore kweri na DVD wari uyitwaye wagakozwe n'isoni ryo jambo yamubwiye kari juni kari kamuri bubi kamutuka manywa nijoro yaramuze filime azayikora what you would have staged your narrow ass on the freeway like I told you iyo uza kwagumye umuhanda gukora nabi kubwiye butu twageze aho tugiye ariko wahora kugenda uze ngo ingumi faye wa kigoryiwe na gas ni DJ Dira you wouldn't happen to know where Melvin is headed ndakeka buno uzantu Melvin yerekeje sibyo Melvin yerekeje bamusize hano akarashikaye You wouldn't happen to know where Melvin might be headed, would you? Ugomba kuba muzana Melvin agiye. Uko uriya wa mbere abaje niko n'uyu aje abaza nta kintu kimwe yindi yona n'icyo yongeye. Menye uzana Melvin agiye, sibyo? Melvin dore guhera mu nzira. Bimeze bite? No, I mean with us. What happened with us? None se nibiki biri uze kuba hagati yanjye nawe nibiki bitubaho. Yakurikiwe. Yamukurikiye. Yanarakaye. N'umwicanyi mugenzi bose nabicanye. Yaje kuri Sunny Light Studio.
Big Top Video. I mean, there's certain things you need to understand. Hari kintu ugomba kumva. Contract killer. Je ndumwicanye ndi contract killer wa ndiwicara kuri contract. So far they've all been bad people. Urabona nje nica abantu ndu umuntu mubi ntago nakundana nawe gakubwa kamukunze karashaka bajyane. That's the only thing that I'm good at. Je kintu cyo ni ukwica. But if you stay the only thing I'm good at. Icyo kintu cyo nyina shoboye tukwica. Rush, are you kidding? I like it. Understand this. Kandi aribyo nagukundiye nyine muri rukundo rero ni impumyi. Nge nagukundiye nyine ko yica nabantu. Karashika nge narumi ibintu byazo. I'm feeling you, Skipper. Natubwo return this tape. Reka manze subize iyi kaseti ya Rijun. Rijun urabizi umuntu wagira buri sinazamukira reka nyijyane. Umusore avuga neza ashaho nk'inyanga mugari ariko ni urwicaye. Reka manze njyane kaseti y'abandi. Nawe urabizi. Yeah. Bari imbere ya sani irayiti barabanza barayimagira bayisomanira imbere buriya biriya bishobora kuyimagira yeah. Toka satani bino bintu hepatite zarateye ibintu imana ibyanga kubi nyuma yabo bari mu buyobe nyuma yabo waje imbwe barenze umuhanda barenze umuhanda bajinga baparitse hano. Stay still. Guma hamwe, guma hamwe. Guma hamwe. Nyagasani. Dore hano baparitse. Kigoryi kivayo cyarakurikiye. Mu ishyamba. Meze neza. Viramo inyuma, viramo inyuma. Avira inyuma mu modoka. Baparitse ku giti. Ya mani zirebera idahumbye. Vayo gaki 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 gaki. Nanga karashika kashaka kubacikana ka mukunzi baze gukunda umuntu wagushimuza. Ah kureno. Yabakurikiye. Bano binjira mwishyamba ndore nguri ya haduyi. Oh shit. Oh shit. Get out of here. Tufano tugende. Need by the video store. I got it. Urabizi wewe tugende unegereze kuri sani rayiti ndaje magusanga kwa handi tugiye guturura kaseti. Mukobwa chao. Sani no wacukwe. Kugera gukurikirana kuri ese sita mwishyamba ya kwabete. Hey. Kugera sasa. Hey! Itunda biranga Chonabi Achohu Iwana ndamukwibye tu ndamukwibye zansange mu gatsata Iwana Gerano Hano Nta muntu abona Ari hano Ari kugenda Kasete dore ngarayita yabandi yikubita hasi kasete arayibona ari Junis namukira n'umuntu wawe iri ya kasete ngomba kuyimushyira ya Kenge Kongo nayimushyira tu mwe musuzugura filime zacu ariko izi filime ziba zihenze mu nshere kuburyo abana yanga ipfira aza gukora yo kasete yabandi cyo musarikira abacyanja ko kuri kugaragara mu serebe kandi cyo abacyanja Habuze gato Yeah Parikano Chigabo nago gipfu Chivayo Chibarakuzatejo Habuze gato Vayo vayo hano Utwano Shira mwishyura Sore kureba hejuru ya modoka Igiti kiracitse Ya modoka ibari hejuru vayo Ya modoka arayibona Vayo bareba aho bari bombi Nkokora Nkokora Ndagiye ndagiye Parika gutyo kigabo ko byagenze tururi iwana aritonda n'ubu yanshaka gahiki nuko aba yivugira ariko ibikorwa bya shaho ni bibi n'urwicanye n'ubwo ko yanshaka gahiki sani rayiti bwije do dorari juni yanda nimba yaragiye he igishushanyo bazanye expensive stand up in the history of motion picture mark iki nicyo gifoto cya mbere kinyeganyega motion picture baje kugaragara za kuri no uya fayi
hari cyo nikoreba kuri liste y'abantu bamwambuye amona kuri liste bari wanted abantu bagiye bamuhiza filime ze Marvin Smiley ari Johnny kasete yawe wamuginga ngira umunwa wawe warundembeje. Ah, let's see here. Reka turebe hano. Onari Juni. Ooh. You. Charges. Je kwishyuza rate charges amafaranga y'ubukererwe. Mama. Cassette yange waranayikoboye kano kantu wayikoboye hinyuma. Oh, that's gonna cost you. Bigiye kuguca menshi wa kiguryo. I put up your high prices. Hano ngo deshunyatse menshi ari Juni. Your roof phone calls. Telefone zawe ziri rude cyaso sikinye upfura gicuburyo umamagara unukamo wa kiguryo unyishuza cassette yange ngo ndagutwariye isambu. Can you smile? Kubitaru winji yari juni bari bamwishe finish when I started motherfucker katurangiza ibyo twatangiye madantuza nago narangiza iryo jambo kuko imodoka yafurikaga nacyo kinaze mu mazi nago cyapfuye ati reka turangiza ibyo twatangiye madantuza not bitch ba bitch let's go motherfucker reka tubikore madantuza reka dukore ko narica nyumije kugira ati reka twicara kubwira ati reka dukore cyo batuza cangano cango cyumana gutera nana tu box. Hey, sun rate barayisenge. Buretse. Bana yakene nk'inyende. Ari cu. Apfuye. Sun rate bayikinira muri gukinira ku mugati wa Thomson. Fucking stupid you are, man. Man uri kigurki maniga. Man, oh she's not a bitch. Man unje he. Like this girl. Come on. Man ibintu byose ukora ndanabyanga. Just another hole manipulating your sorry ass. Nikindi utaruzi ibintu byose nakoraga no kubeshega nawe ndakwanga ubwawe. Talking about man, that's not true. Ibyo uvuga byose nagaruka. Cut you nothing. She don't like you. Nabira bikobwa nibigukunda byawe namu numwe ugukunda. Uyu yanga abantu batamukunda. Cyo cyambere kimoza ngiyumbwiye ngo ntumukunda. Katurori. Sore. Sani na iti bayifikina atiramo. Kamera video ame nibintu hano. Buretse. Yeah. Jerry. Bose na bikini. Byumyuga. Byumwoga. Kuko kazi kabatunze. Urumva nagukina n'akazi kagutunze nyine bagakora neza. Ubundi nta muntu ukina n'akazi ubundi ukina n'umushahara. Imana gukina nakazi wakina n'umushahara. Sasa babicanye nabo. Bibigeze mu gihe cyo kwicana. Na bakina nakazi, bakina n'umushahara. Muretse. Umukiriya w'ukwezi hakuriro bamanitse ifoto ye. Umukiriya w'ukwezi kumbe ni cyakigo cy'inshuti yabo. Cya Jarik. Niwe mukiriya w'ukwezi mu ma videoteke nk'ari ya meza renze n'abahahira. Iwanje barabiza umukiriya w'ukwezi tumanika ifoto ye. Hakuriro cyacabiranye. Muretse. Naga ikigo rya hakurya. Yeah. Teri cyuma ejuru umugozi uri gucika. Sore yarakizinze. Bari muri sanira yiti bashwanyaguje. Naho bagurishiriza filime. Barahiryanditse ngo adult izabakuru izabana. Kijombye cyuma. Well, ain't that a bitch? The bitch. Yo. All I wanted to do was to sell my boat, man. Icyo nashaka gukora ni ugutwara ubwato bwanjye nkajya kure. Navigate by the stars. Nkagenda ngashya mu nyenyeri. Dolphins racing alongside, yo. Nkagenda mpagaze hejuru ubwato bwanjye. A few of them. Ndeba amafi. Yo, man. I could almost see it, man. It's fucking beautiful. Mane, tukuma ni nyanja ni nziza. Bill? Bill, I'm here, buddy. Mary, ndi hano, musore disi yarakegeri. Gifata ibisasu kirabikanda kimuturitse. Ni icyicanyi, ni iki? Kiramubeshye, umusore arabeshye kashawe. Right there on the deck. Ndi hano imbere yawe, mwana. Uri ku bwato imbere, kuri dock. One on one. Ntacyo uri bubi. You're free now. Ubungubu urabohotse. Cyakanze ibisasu kimuturitse mbere yuko gipfa. Uyu nawe ari hano arasamye aziko cyari kimukunze. Kumbe kureba ibisasu cyabifashe cyane kuze kuragiye gucika. Katurori musore yambura ibisasu arabisiga shishen. Katurori bakawai bag ibisasu byasigaranye n'ikigoryi. Ibisasu uri kureba igisasu hariya kiri kubara gisigaza amasegonda 13. Ndagiye kuri sanira yiti hakuri ndureka agakobwa kamukurikira ariko shera ari hehe kandi shera ni wamushimuse. Ndi hano yego kumana rata uzongera unshimute kiraho limousine ra parika bimeze bite koja mwana wa waje ni muzehe nishi
Nishi ni izina ry'Iyapani, abayapani bo bantu duje ibihekane. Bagira Nishi, Shaka, Kicukiro. Bamutunze imbunda umusore, dore ngo arasubira muri sanire yiti kandi arimo ibisasu biturika. Yinjiye haturika. Yabonye ajya kurasa asubira muri sanire yiti dore ngo araturikiramo. Oya. Yaturikiyemo. Nuko byagenze. Nuko byagenze. Ararangije akazi ariko nuko byagenze. Agiye aho ngo yashimuti umwana umuntu uzi kubyara umwana muri batisi musha. Uzi mvune zibamo. Zabaze DJ Dira. Kuribano. Yabonye ifoto y'umusore yarari wanted ifoto ye bari barayimanitse bavuga tuyu muntu arashakishwa yadutwariye filime yacu bamubona yamuzana. Ariko uyu muntu urabona filime nk'iyi y'ubwenge ugatangira ukayikiniraho. Ngo njye urayimpera mujye mubahenda. Mupfa kumva ari imijwi rya ruki mujye mubaca menshi. Nabo bicare babizi ni batayatanga mujye muzibima mubabwira ati caho. Cyangwa ijwi rya Savimbi. Izo ni filime ziba zihenze ku isi. Ari Juni ndapfuye butamusoni biragenda bite. Ari Juni. Na Patrick nuko byagenze. Tugaruke ku ishuri. Ntabwo nabyize. My dad's in LA right now finalizing the deal. This is such a story. Your dad was like totally broke, and then you get kidnapped, and now they're gonna make a big Hollywood movie. Sanda yarumva makuru hano. Ati reba papa yari yakenye bagushimuse. None ishimutwe rya papa yagiye muri Hollywood bagiye kurikina filime. Iyi ni inkuru nyine papa w'imbega agiye kongeramo n'amafaranga. Hari ukina filime imwe mu nceri, ukahita ubona amafaranga ugacukubira n'ubukene ugakomeza akazi kose. Buri abakinnyi ba filime bafite amafaranga mu nceri hari hanze. Menshi cyane ntaho umuhanzi yahera avuga ubusa. To just get away from it all. Skipper? Skipper we! Azikari Skipper. Uko niko kito wa musore, watch America mwita Skipper. Kumbe ni Sabato, Antonio Sabato Jr. Na gari we. Nge zenguri sheri. Chiraho, ruwaje yifunze. Na we yagiye we! Akabina okaja, uracyari onje ndi byose, ni wewe ninje byose. Understand? Na wose roka kabiki, na we ni byose, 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 hey! Okay, noneho twigendere twarasha. Bimeze gute icyuki. Really well man. Ntabwo apfuye se wapa kabi ntawo kajya. Cyaje ubwo haturika guza ukuntu byagenze icyuki. Cyaje ubwo haturikaga yishe munsi y'ishusho yashusho y'icyuma bari bazanye. Yashu niwe mutabaye kuko ubushyuhe ntabwo bwayigezeho. Umusore nuko byagenze niko yarokotse. Ni Marvin nuko yarokotse. Ari kubibwira umukobwa. Ubundi njewe. We're gonna disappear a lot. Je nawe tugiye kuburana ducike twigendere sibyo yego kumana. Ehe, ni nuko kagenze yari kimomo, yari kirabiranya, yari shasha, yari miseke igoroye, abamuzi ntibamugereranya, abamumenye ntibamushidikanyaho. Ndaje dukomenyeza ni yitwa Taichi Master. I'm the man. I'm the man. I'm the man. I'm the man.